Ndacyari noti ukora, ndacyari umwe ku mubumbe, namba uno hirya iyo nino. None iyo mbonye filime nk'uko abana bavuga ngo kandi Rocky ngo amaze, mpita nseka, mpita nseka, kuko ngiye sindatangira gusobanura filime. Cyakora uyu mwaka nzatangira. Bimeze bite? Akaba akise jisimu. Reka rero agahu gahura n'umunyutsi dutwike. Bipasha Basu, uyu mukobwa aratwika, ni icyamamare. John Abrahamu. Noneho bano babiri, uriya mukobwa mubonye n'uyu mugabo, bari na couple imeze neza, bakundana. Ejo bundi iriya ninja iramuraburiza, sibyo? Sadunda sha, ndatwika. Iya bimeze bite? Ubu gahunda nta yindi, tugiye kureba filime, dukora agasobanuye paka Yesu nagaruka azasange umurimo yadushinze turi kuwukora neza nk'uko bikwiye. Ibi bintu ubona bazabishobora? Nuko dutangiye filime yacu. Bimeze bite? Dutangiriye hakurino, barakwerekana mu masaha y'ijoro. Ryari ijoro rimwe cyangwa irindi? Kariya kana k'iyo nkumvishe mpita nseka, ngo ryari ijoro rimwe se cyangwa irindi? Ako kajambo iyo nkumvishe mpita nseka. Bimeze bite? Nuko dutangiye filime yacu. Yeah, barakwerekana imodoka yazaga, nuko tugatangiye. Bimeze bite? Imodoka mu kuza, ariko urabona ko isa nk'iyihuta, ni za saa moya ziba zibura saa 11 za mu gitondo. Hari uwaparitse hano, asa nk'uri gutwara mu buryo butamezemo neza. Waje no kuva mu modoka ni ikibazo. Yeah. Umugabo afite amaraso. John Abraham, uyu mugabo aratwika. Njyewe uno mise nseka. John Abraham, mambo vipi? Namugaruye, yaje hano bamurashe. Ese uyu mugabo yabaye iki? Bimeze bite? Umugabo bamurashe, ameze nabi. Nimba batamurashe, bamujombye nk'uruntu rw'urwuma, bamufashe. Umugabo yaravuze ati: "Ndi gupfa." के कदमों की आहट Ati: "Ndi kumva आती जा रही intambwe z'urupfu ziza zinsatira, mbega ibirenge by'urupfu." फिर से शुरू कर सकते Uburyo nakifuje se shaka kongera gutangira ubuzima bwanjye mu buryo butandukanye n'ubwo nari mbayeho. तू ठीक कहता था दोस्त। Ati: "Wambwije ukuri, buryo wambwiraga ukuri, inshuti yanjye Sadati." अपनी बर्बादी की तरफ Ati: "Burya nari ndi kwiruka nsatira irimbukiro ryanjye. Uburyo nifuza ko nakabaye narakumviye rya joro ngataha iriya joro." Rero uyu mugabo dutangiranye, sinzi ikibazo yagize, ari kuva amaraso. Ati: "Ubu ndi gupfa." Ati: "Ariko inshuti yanjye yitwa Sadati yajyaga imbwiza ukuri." Ati: "Uburyo nifuza ko rya joro Sadati yambwiraga ngo ntahe, burya nakabaye naritahiye." Bimeze bite rero? Atari ubuzima मोड़ ले लेती है। bwari kuba bwaragenze ukundi gutandukanye n'uko. Kabir. Yeah. चलना यार, पूरी रात खत्म होने आ गई यार, क्या? Kabiri, ngwino dutahe, dore bugiye gucya. Barakwereka uyu musore Kabiri dutangiranye, yatangiye kwibuka umunsi umwe hari nijoro basinze na bagenzi babwira ati: "Dutahe, burije." Nawe uricaranye nawe, haguruka, haguruka, saa 11 zigiye kugera. यार Kabir. Basi basha kumwumvisha Kabiri. Kabir, अब चलना यार। Kabiri, tugende, dore burije. कल सुबह Umusore ni umusinzi. सड़क पे तमाम Atangiye kwicuza, avuga ati: "Byibura rya joro mbimenye ngatahana namwe, ibi byose ntabwo biba byarambayeho." Ni inshuti ze bari basangiye basinze. Kabiri yanze gutaha. अरे सुबह होने वाली है यार। Bugiye gucya mu kanya. Ariya mu kirere. हाँ, सुबह होने Ewe, uzi wowe ko bugiye gucya ye? थोड़ी देर और रुक। Reka tube dutegerejeho gato. सूरज साहब को good morning कहे। Noneho nibucya फिर चलते। tuze gusuhuza izuba, tubone gutaha. सूरज साहब को good morning करने के लिए रात भर पटा। Wa mugenga, urashaka kurara ijoro wicaye hano ngo urashaka gusuhuza izuba? तू घर के Ufite ikihe kibazo? Kuki udashaka gutaha? अगर problem का पता होता, Ese iyo nza kuba nzi ikibazo mfite, sinari kuba natashye? बेवकूफों की तरह चद्दर था। Nanjye nkaba ndi mu mashuka nk'ibindi bigoryi. अरे यार, Rero मुझे problem ntago nzi ikibazo cyanjye ni ikihe. Nuko twikundira gukesha gusa, twe turanywa tugakesha, turatwika. चल। अरे ऐसे कैसे? Umusore. चलना, पहले बैठ गाड़ी में। Man, gute twamusiga kuriya? Bamutaye ku muhanda barigendera. Nibyo yavugaga ati: "Iri joro iyo mbimenya gatahana n'inshuti yanjye Sidati, ibyambaye iryo joro ntabwo byari kuba byarambaye." Yarasetse, yarasetse, yarasetse. Barakwereka umusore icyo yakoze, nta kindi, yabyutse mu gitondo yiruka. We ni umusaza, aratwika akanakesha. Bimeze bite? Barakwereka iyo yanyweye ngo aba agomba gutegereza izuba rikaza, ngo maze ngo akaritera pisi, akaribwira ati Kwereka umusore ari hano yicaye ku mazi mu rukerera, ari kunywa leta baselekisiyoni du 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 du. Dore icyo yabonye kiva mu mazi, mama we! Du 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 du. Umusore yicaye ku mazi iryo joro yangiyeho ngo gutaha, yarebye ku mazi arumirwa. Du yabonye umuntu uremye mu ishusho y'Imana, zimushiramo, zimushiramo, ndarota, zimushiramo, zimushiramo. Yewe gakanopi we e zamushizemo. Bya bindi ari kwicuza, avuga ati: "Iryo joro iyo mbimenye ngataha." Ariko iryo joro sinatashye. Buriya twese iyo tugiye gupfa turicuza cyane cyane, wicuza ibintu wagombaga kuba warakoze ariko utakoze. Umusore uwo munsi yabonye ikiremwa cy'Uwiteka, yabonye isadundi twika, arikanga. Nari mukurikiye ntazi aho anjyana, yarabaye nka King James. Nta muhungu nawe nta gahunda aragira, ngakurikira abakobwa atazi aho bamujyanye. Sasa n'uyu nawe yarakurikiye umukobwa atazi aho amujyanye. Ibi mpita nseka, ibi bintu numva nkahita nseka. Barakwereka umusore ibyo byarabaye, ajyamo byajyamo nimugoroba buri munsi intore ye niva ku munwa ngo intore ye mbega yabaye inshuti Joseph. Umusore nanone kugera mu kabari yarongeye abona wa mukobwa mu gitondo yabonye ku mazi, ku mucanga, ku ibici, ku mazi. Yewe gakanopi we! Yari yamubonye El Clasico kwa West. Ewana kanjye kumubwira kandi ku mutima. कायनात में है खुदा। Mu isi yawe Nyagasani, कहीं भी लगा नहीं। umutima wanjye nta handi hantu wigeze ubona amahoro. तो तसल्लियां मेरे दिल को दे। Nimba hari umuntu basi wabasha guhumuriza umutima wanjye, ऐसा कोई uwo muntu ntabwo turahura. Umva gutwika. Ari gutwika. मैं शादीशुदा। Wenda umugore wubatse, ntumenyere. तो None se? मुझे किसी Rero ntabwo nkeneye umuntu twaba turi kumwe, या हमराज। yaba inshuti cyangwa se undi uwo ari we wese. Hey! Umusore aramwegeye: "None se?" तो ये कहिए ना। None se uwo mugabo mwashakanye mubanye neza, nta kibazo cyane imbe? Ese uranyuzwe muri urwo rugo rwawe? Rega si buri wakoze urugo wese wubatse ngo aranyuzwe cyangwa abanye neza. Nimba mutameranye neza, utanyuzwe, nabwo watubwira. हाँ, सुखी हूँ। Ngenda nyuzwe mu rugo iwanjye. लेकिन इससे आपको क्या? Ese ubundi ibyo bikurebaho iki? Ni umukobwa ngo ari mariye asemana. Ubundi ubwo bukwe bwanyu? यही इंसान का फर्ज बनता है हमारा। Erega ni inshingano za muntu हमें एक दूसरे के सुख ko tugomba kwita ku byishimo n'akababaro ka bagenzi bacu. Niyo mpamvu ngira ngo menye nimba mu rugo iwanyu umugabo mubanye akunyuze, cyangwa se ako kababaro ufite n'ibyishimo tube twabisangira. Misenseka. Drink लेंगे। Ese wareka nkakugurira ko kunywa, musore? Ese ntabwo unyumva? Ngenda umugore wubatse. N'undi munsi. और मेरे पति को। पति? Umugabo wanjye, umugabo wawe se ari hehe? Ari hehe umugabo wawe ari? उनको भी एक ड्रिंक पिला देते। Nawe ngo mugurire akantu mukaraga karawundi ahubwo. शहर में नहीं। Umugabo wanjye ntawe uri mu mujyi. Oh, mbega umugore! मुझे ऐसे पति बात Abagabo nk'abo rero ndabakunda, badakunda kuba bari mu ngo zabo, bagiye ku mamisiyo. Uyu musore amenya. उनके दूसरे शहर में होने का। Reka noneho njye nawe duserebure ibura ry'umugabo wawe muri uyu mujyi. Nimba umugabo wawe adahari, njye ndahari. Mbega umugabo! वो यहाँ आते रहे। Umugabo wanjye ariko muri weekend ageza muri uyu mujyi. None se weekend yari yagera? Undebere. देखिए madam, Urabona madamu, मैंने आपको जो ड्रिंक का ऑफर दिया है, icyo cyifuzo nari ngo cyo kugurira icyo kunywa, मैं यहाँ सिर्फ 1.5 hano ndahamara isaha n'igice. Ushatse wavuga vuba narisubira. यहाँ से निकल जाऊंगा Kandi ningenda ndagenda byiteka. की जिंदगी से। Ariko ubanza unywa koko kunywa. ठीक है। Sawa. पिलाना ही है तो soft drink. Ngaho ngurira agafanta nimba ubishaka. Reka ngo ukaraga akantu sha. Umusore uriya ati abagabo badakunda kuba bariye mu ngo zabo ndabakunda, ariko menya utari uwinaha mukongo. आपके चेहरे से, Isura yawe, आपके चेहरे से ये isura yawe iranyereka ko ushobora kuba uturuka mu muryango w'abakire. लगती है बहुत अच्छी देखभाल की जा रही है आपकी। Cyangwa bakaba bakwitaho cyane umugabo. बहुत अच्छी देखभाल कर रहे। Yego, banyitaho cyane. Murakoze mukobwa. मेरा भी कोई और Uburyo nifuza umuntu nakwinanuriraho umubiri wanjye, ndumva unaniwe. Mbega umugabo! प्यार से मेरी रूह की Umuntu nyine wahaza ibyifuzo by'ubugingo bwanjye n'umubiri wanjye, ndumva mukeneye aka kanya. कर लीजिए। Washatse umugore, umugore. मगर ये सब जरूरतें मेरी सिर्फ एक रात। Oya, ibyo byiyumviro mfite by'umuntu numva nshaka ni iby'ijoro rimwe. Ntabwo nshaka umuntu twabana iteka ryose. Mbega ni iby'aka kajoro. Umukobwa araseka, yimenaho ibyo kunywa. Umukobwa yahise aseka. Sonia नाम है। None se amazina yawe ni Sonia? बड़ा खूबसूरत। Mbega izina ryiza! जरा बाथरूम से टिश्यू सा। Mva nzanira twa serviette nihanagure. Ni umusore gusa. Umusore amubwije ukuri ati ngerega ntabwo nkeneye umukobwa dukundana by'iteka, usibye kwirwanaho gusa iri joro. Katurori nuko tugatangiye. Umusore avayo agiye kuzana uduseriviyete. Umusore avayo ngo yiswe Kabili. Kugera anasanga umukobwa yagiye. Wa mukobwa yaraguriye icyo kunywa yagiye gusa, ngo yitwa Sonia. Ndashe hasi kandi nari nateguye ntese zivamo, yari yateguye. Barakwereka umusore icyo yakoze, nta kindi, yaritahiye. Bimeze bite? Ese ataha ku ninja? Iyo ubuze bwana nyine uroba seti. Yabuze bwana ahita aroba seti aho hafi, agasadunda ku muhanda k'imumbi, ahita ajya gutwi. Ariko nyine agakomeza yibuka wa muntu yabonye ejo. Yabonye ikiremwa cy'uwita dududu. Mbega sadunda! Ni umusore wakoronijwe n'ibiyoga, ibitabi, abakobwa. Bino bintu ndabyanga. Akwereka umusore icyo yakoze, nta kindi n'ubundi ntaratadure niya myenda yari yambaye avuye mu ndaya. Yagarutse he? Eri Karasiko kwa West, kuri ya mazi yaho, arebe ko yabona wa mukobwa nanone. Bimeze bite? Ya. Nakubwiye ngo filime z'ubwenge zitangira gake gake. Yagarutse ku mazi arebe ko yabona wa muntu. Kumbe hakuno byeri ziri kunywebwa. Mushake mujye mwinywe. Yaje no kwinywera byeri, abyukira kuri byeri, akiririrwa byeri. Ni umusinzi do. Ari kuryama akabona umukobwa. Mbega umukobwa we! Ari kumutera mu nzozi nk'umuzimu. Mbega ininja! Akongera akamubona bicaye ku mazi kwa Weste, bashyizeho n'akantu k'agafi n'agafiriti ku gihe. Hey! Na jus na carte katorori dodo dodo dodo. Akomeje gutekereza ari kumwe na wa mukobwa. Umukobwa yaramubwiye ati njye ndubatse, ni umukobwa wubatse, mfite umugabo. Yeah. Do barakwereka umusore ari ahantu yinjiye mu kabari, abona wa mukobwa. Yabonye wa mukobwa. Hi. Bite? क्या कर रहे हैं? Uje kureba iki hano weho? बेकार में वक्त। Uri kwangiza igihe cyawe musore. Yahuye na wa mukobwa. Madam हम गरीबों के पास वक्त के Ati ntabwo rero abasore b'abakene nkanjye nta kindi kintu tuba dufite usibye igihe. Rero wimbwira ngo ndi kwangiza igihe kuko ndi umukene, nta kintu mfite cyo gukora. Mbega ni nka kaboyi, ntabwo bamubwira ngo ari kwangiza. None se agikoresha iki ko ari cyo gihe afite? Misenseka. Yes sir. One small rum. Nawe atuma akantu ko kunywa. Lal. Bite? Anyita kabiri umwe ku mubumbi. Arambwira ati ndi umusore w'umukene mfite igihe. Ndakwiyamye ariko. Umusore ari kugenda ku mugore w'abandi. ये लोग मुझे We bari abahungu barareba iki? क्योंकि इससे पहले Bariya bose bari bagerageje kuza kwicara hano. None niwe wenyine nemereye mu ruhushya rw'uko twicarana. Uransindi. Hey, उन बेचारों का क्या दोष madam आप mada bari abasore ntiwabarenganya byatewe n'uburyo wambayemo. Niwe uri kubikurura imyenda yanjye. इन कपड़ों None se niki kidasanzwe kuri iyi myenda nambaye? खास बात है Kirahari. इन कपड़ों में आपका जिस्म है। Iyo myenda ifasha umubiri wawe kandi umubiri wawe ntusanzwe. Yeah. क्या आप अक्सर यहाँ None se ukunda kuza hano Okay. uri wenyine? क्या फर्क पड़ता है? No mu rugo maze mba ndi njyenyine urumva byatanga irihe tandukaniro? क्यों तब भी अकेले। Rero niyo nje hano nza njyenyine. तो आप Wabyumvisha ariko umukobwa uko nabwira umusore ngo none se urinda umbaza ngo no mu kabari nza njyenyine no mu rugo maze mba ndi njyenyine. तन्हा। नहीं, मेरे पास मेरे wincher. Mu rugo cyakora gira utuntu tw'utwuma tumanitse nyine iyo umuyaga udukubise turancurangira nitwo mba ndi kumva. को दूर करने की काफी। Utuntu tw'utwuma uduti. क्या मैं आपके wind chimes देख सकता हूँ? Kwa wind chimes nitwo mba ndi kwiyumvira. क्या मैं आपके None se waza kugusura iwawe nanjye nkumva utwo twuma? तो आप मेरे घर चलना चाहते? Bashaka kuza iwanjye? Yego. सिर्फ wind chimes. Ariko uje kureba utwo tuntu ducuranga gusa. Wind chimes की Yego nitwo nje kumva nta kindi kinzanye. और कुछ नहीं। Nta kindi kintu nshaka aha. लेने का। Ni ukuza kumva utwo tuntu. तो उसे बहुत डरते। Utinya kwishyira mu bibazo ariko. अब कौन गम की बरसात में भीगना चाहता है? Ninde se ushaka kuzisanga mu rwogero rw'umugeni? चाहता है। Nta ngofero nambaye nta n'umutaka urumva napfa kuzayo. आपको शायद जरा अजीब लगेगा। क्या आप यहाँ से पहले निकल सकते हैं? क्यों? Byaba byiza ugiye. Sir मैं और मेरे Kubera iki? Kuko hano hantu njya mazana n'umugabo wanjye cyane. Cherry जैसे शहर में मैं Sinshaka abantu bo muri Pondicherry bazatuvugaho muri kano gace turimo. Madam Reba madamu. लोग जो देखे। Abantu ibintu byose babonye baravuga sibyo? Baravuga. Madam लोगों की आंखों में धूल झोंकना बहुत मुश्किल है। Amukubita urushyi. Ndanakwiyamye ndigendeye. Umusore acaho ari gutereta umugore w'abandi. Kano ni kagashyi ko ku matama wankubitaga. Urushyi bamukubise ntacyara umutwe. Aka ni kagashyi ko ku matama. Harya ninde wakaririmbye? Umusore icyo yakoze nta kindi yakurikiye umukobwa w'abandi, umugore w'abandi, yakurikiye umugore w'abandi. समझदार को इशारा ही काफी है। क्या बात है madam. Ati ngebyo niyumvishemo biraza gucamo ndakomeka tu niyumvishemo ko nta ribi. Dore ngo arakurikira umugore w'abandi. Umugore yinjiye muri uru rugo umugabo amuparika inyuma. Ndebere filime witonze. Parika inyuma ye. Umusore arakurikira. Ntabwo bagomba kugendana. Umwe agomba kujya imbere n'undi akajya inyuma nyine nk'umuntu ugiye gusenya urugo rw'abandi ukwamira. Wow. Nyamara Yesu yaravuze ati ureba umugore wa mugenzi we akamwifuza bamaze kuryamana nawe. इतने बड़े घर में Nta n'abakozi ugira bo kuguseriva mu kizu kinini nk'iki. एक नौकरानी है। Nyine mfite umukozi ariko iyo amaze kunkorera imirimo yo mu rugo ahita ataha. नौकर। Njye ntabwo nkunda abakozi benshi mu rugo. वैसे आप तो चाइम्स देखने आए थे ना? Chimes sorry sorry chimes. चलिए। Okay, ndashaka kumva twa tuntu ducuranga ni natwo twanzanye. Ya, yaje kutwumva ni tuno kwa wind chimes. Aza kutwumva ngo nitwe tumuzanye, umuyaga uradukubita, tugacuranga ibintu by'amafuti. क्या संगीत है। Uzi ko dutangaje we? Bibaza umusore nk'uyu nguyu w'ininja wikundira kumva ba Burudoge, ngo tuno tuntu turi kumucurangira neza. Aya si amaco, ni agacerensa. Do mbega utuntu ducuranga neza! Njye nta nubwo nkunda hip hop. Arabishya. Umve, umva madamu, umugore w'abandi ku mugore w'abandi. बताऊं आपको और क्या? Mubwire ikintu nkunda kindi, umugore w'abandi. Umugabo yagiye kuri misiyo kwiyamye, umugabo yagiye ku mission. Joints भी देख लिए और घर भी। Wabonye aho ntuye, wabonye n'utwo ducuranga. अब आपको Rero genda. अभी तो आया। मैं आपको बाहर तक छोड़ दे। Nibwo nyagera. Oya, reka nkwerekeze gusa. Umusore agaseka. Aya ni ya maboko azaguha ubona mukira mu kanyasha misetseka. Reka turore urebe, tugende ngwerekeze. Umugore yaje hanze ariko. आप सचमुच चाहती हैं कि मैं यहाँ से चला? Ese ko urashaka ko ngenda? Yego. आपको अभी जाना होगा। You must go now. Nyine genda. आप समझती हो कि आपको अपने जज्बात Ariko ukeka ko ibintu byose wabashe kubikontorora? जी हाँ। Yego, ngiye, ariko mbasha kwikontorora, nta kibazo. Ye kuza, umukobwa arakinga. Ndakwiyamye, ndakwiyamye, nimwe musenye ingo z'abantu. Umukobwa yitwaye neza cyane kuko iyo ukomeje gukina n'umuriro urashya. Umusore yaje hano, ariko ubundi ko umugabo wari ku mission, ubundi ko nta no kurama kudapfa, izo yamukoye ko ngiye buriya nanazishaka nkazaba nzimwishyura mu byiciro. Abitekerezo ibyo yamukoye n'ay'ubukwe byose ngiye nazaba mbimwishyura mu byiciro. Upfa kuba wemera ideni muri leta, misetseka katurore, nzaba mbimwishyura mu byiciro. Uwo mugabo wamushatse wana, ubundi se umugabo we tuzi ari hehe? We kingura ariko urebe tutututu wakinguye, ariko azana hano, azana, azana. Arakomanga, wakinguye ariko tututu yanasaze. Rega umugore nawe arega, arareba, nta soni. Nyagasani, ibi ni ibiki? Umugore yararebye tu, umugabo arenda kumutaho urugi n'udupata, arenda kuduca tu, udupata araduca. Nyagasani ye, mapata y'inzu arenda kuyaca. Wakinguye ariko umugabo wawe nimba ari n'inkwano ko tuzaba tuzimusubiza mu byiciro. Arinjira. Yesu Kirisitu we e. Rega n'umugore nawe undebere, bagabo twubatse, bisa nka ba bindi bavuga ngo ushaka umushaka asanga umwuko woroshye, umweko misetseka bimeze bite? Yeah. Umugabo ibi nibyo ari kwicuza, ahari nibyo ari uwo munsi yatuye umuntu hasi, nibyo ari kwicuza. Ati rya joro mbimenye nkataha wenda simba narahuye n'uyu mukobwa. Yahuye n'umugore w'abandi, batangira gukora iki? Gusambana. Babyita ubusambanyi mu Kinyarwanda, tujye tunabivuga mu mazina. Yeah. Katurori do bari hano. उस सुबह की बात ही कुछ और थी यार, ऐसा लग रहा था। Ati uwo munsi numva ikintu kidasanzwe, numva isi yose imeze nk'aho yahumuye, imeze neza. अचानक मेरे Naje kubona ikintu gikangura umutima wanjye. Ni wa musore w'ikiraro uri kutubwira, ubundi yari umusinzi, abyuka aza hano kuri polisi. अरे सुबह सुबह दर्शन। Biratangaje, none urasindutse. Kuva yahura n'umugore w'abandi asigaye azindukira mu kazi, noneho nta kibazo, mbega ameze neza mu mubiri. ये टाइम तो रात को पी के तेरे Ubundi aya masaha niyo wakiraga mu rugo wasinze, none uratashye kubera asigaye arara mu rugo rw'abandi, umugore aramuzindura, asigaye azindukira ku kazi. तूने काम दिलवाना छोड़ दिया तो यही होगा। Iyo inshuti zitangiye gucikaho zikwita umusinzi, ni icyo ukora, utangira kuzereka ko uri umuntu muzima. Frankie से मिलना है। Uje guhura na Frank, sibyo? Ngwino. आजा। Gira icyo umbwira, ni iki? अच्छा बोल, ये चोर उचक्कों के बिना तेरा धंधा? Ese wabaho gute udafite ibisambo n'abagizi ba nabi? साहब, पौंडीचेरी के सारे शरीफ लोग मर गए क्या? अरे Ati abantu beza nta kintu avoka yabakeneraho, ntabwo bakenera avoka. Sasa uyu nguyu umusore ni umwavoka, akora n'abapolisi bya hafi, wabashe kureba amabandi bafunze, inzererezi, arebe ko nyine yaziburanira zimukubita ayo make aba yasindira nyine, aba yazunguza. एक बात कहूँ, तुम्हारी यही सोच तुम्हें मरवाएगी एक दिन कभी। Wa musore, bino bintu ukunda cyane hari igihe aribyo bizakwica. चल अपने दोस्त से मिलने गले। Ngaho ngwino. Yashanu ngo arushe kureba witwa Franki, niwe uza gufunguza barara. Good morning, Frankie. Waramutse, Franki. Sir. Inshuti yanjye, murayishinja iki? आतंकवादी। Banyise iby'abavoka kandi nta kintu nakoze. Yasa. Ukuri ndarahira kuri mama. Mumbai से शूटिंग वाले आए थे। Byari ibintu by'ibisasu bari bagiye gukoresha muri filime nari njyanye, के देर रात nibwo bamfashe. मैंने कुछ Ndarengana ni ukuri, avoka bambwirire. अबे चुप साला। Shika wa muginga we. बज रहा है तेरा, बहुत गर्मी चढ़ी है। Bamumenaho amazi. Siddharth, no. Bava yari afite ibiro 15 bya gun powder gusa. बेगुनाह है, अबे तुम्हें Wa muginga we, buno nagufunga mu rwego rwo kurwanya iterabwoba. क्या मैं अपने क्लाइंट से अकेले Reka mbanze nganire n'umukiriya wanjye turi twenyine. Ariko Sidati ni umupolisi. Right. Uyu ni umwavoka, dufite uburenganzira bwo kuba naganira n'umukiriya wanjye nta mahu make kuri bunywemo byeri. Ni umwavoka nyine n'umupolisi bakorana bya hafi. Va rero nkubwire shawe, iki cyaha bari kugushyiraho ni kibi cyane. Avoka anje ni uko aza kubeshya, iki cyaha ubundi banakumanika. झूठ बोलना, मगर अपने वकील से कभी। Ujye ubeshya abantu bose ushaka, ariko ntukabeshye avoka wawe, sibyo? Njye mbwiza ukuri. सच सच बताओ, Frank. Mbwiza ukuri, Frank, ibi byose ni iby'iki? गलती हो गई साहब। Nakoze ikosa nyakubahwa. मैं Nahuye n'ibintu by'ibigusha birangusha. यही तुम लोगों का चक्कर है। Icyo nicyo kibazo cyanyu. कितनी बार कहा है गुनाह करो। Sinababwiye ngo mujye mukora ibyaha ariko ntibakabafate? मत जाओ। Ariko wagira ngo nta mitwe mufite yo kubyumva. Mujye mwumva, ariko mujye mukora ibyaha ariko polisi ntikabafata. Uwo navoka. की थी साहब। Nari nzi ko ndi umunyabwenge. Frankie. Frank. गुनाह करने Hari inzira 100 zo gukora ibyaha, पकड़े जाने के ariko hakaba n'izindi inzira 100 zo gufata abanyabyaha polisi bifite. का कोई तरीका। Nanjye rero nkaba mfite uburyo nk'umwavoka bwo kugukura mu maboko ya polisi. Rero nta gafungo, umusore niko avuga. Buriya umwicanyi cyangwa umugizi wa nabi bashobora kumva ko hari uburyo bwinshi bwo gukoramo ibyaha, ariko na polisi ifite inzira nyinshi zo kugufata, na avoka akagira uburyo bwe bwo kugukura muri gereza. Amaze gukora akazi asigaye ataha mu rugo rw'abandi. Umugabo yagiye kuri misiyo, umugabo yagiye kuri misiyo, dore ibisigaye bibera mu rugo rwe. Umugabo yagiye kuri misiyo, agasore k'insoresore k'agasinzi k'inzererezi kakanywa tabi, urugo rwe kararwigaruriye, kararuvogereye, ndetse noneho iyo kageze mu rugo rwe agaho kaba gahuye n'umunyutsi. Misetseka bimeze biti bino bintu bijya bibaho, ugasanga tuba twagiye guhigira imiryango yacu amafaranga n'abagore n'abana, ugasanga abagore bari kuduteza inzererezi, basigaranye na bwa bukadogo bwacu, bwa busore tujya duhura tukaha amafaranga y'ibyayi. Abagore namwe mujya muduteza abantu. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ati gushaka umugore ni byiza, kutamushaka bikaba byiza kurushaho. Ariko abantu mwese mubona mushaka gukora ibintu byiza, ntawifuza gukora ibyiza kurushaho. Misenseka. Hey. Yesu ntimwabonye ko yasubiye yakoze ibyiza kurushaho? Kuki se yanze gukora ibyiza gusa? Mwagiye mukora ibyiza kurushaho. Hey. Mwirinde sida. Hari ahantu filime igera nkumva naba nanisohokeye. Hano bari gusenya urugo. Birebire. Umugabo yagiye guhiga amafaranga, yagiye mu kazi. Buriya abagabo baravunika n'abagore, ariko basigaye bakora, keretse ba bandi nyine bataragira gahunda. Dore umugore ibyarimo n'insoresore muri karitsiye y'umunywatabi, buriya n'ibimugira binywa n'ibiyoga. Do ewana, ngiye sinjya nkerensa. Do nyuma yaho gato, ewana, ubundi ngiye mu rugo rw'abandi. Dore bari no muri dushe z'umugabo, afata udusume tw'umugabo api wana. Ubundi se ko bibiri ivuga ko tuzagerayo tukarya ibyiyejeje? Yabonye umugabo w'umugore, ndabona anashaje, si ibintu yishoyemo abona azabishobora. Yabonye umugabo, ifoto y'umugabo, atangira no gufuhira umugabo w'abandi kandi ari we nyir'urugo. Azana uyu ari gusasa, ukora ibiki? क्या कर रही हो? घर की मालकिन हो या ना? Uri umugore muri uru rugo, ntabwo uri inshoreke. क्या है तो इन चीजों को छुपाना। Umva, nakoze ibyaha kuri ubu buriri, ngomba guhisha ibimenyetso. Agomba gusasa, nawe undebere ugataha usanga hashashe neza. तो बहुत डरती हो। Ariko menya utinya umugabo wawe cyane. Noneho ndebere rero, iyo umusore amaze kuza mu rugo rwawe inshuro nyinshi, aba atangiye no kukumenyera, ku buryo aba asigaye abaza umugore wawe: "Ubundi umugabo wawe umutinyamo iki?" Ni igiki se? Yego, ndamutinya. हाँ, मैं डरती। Mba mfite ubwoba ko bamfata akabili. पकड़े जाने से डरती हूँ। Icyo kintu abafitiye ubwoba. Oya, araseka. None se? जिंदा रहने के लिए हमें झूठ का सहारा लेना। Wa musore, kugira ngo dukomeze kubaho tugomba gushakira ubwihisho mu byaha byacu. Mbega njye nawe tujye tubikora twihishe. Kandi ugomba kunsezeranya ikintu kimwe. हमारे रिश्ते के बारे ko nta muntu n'umwe uzigera ubwira iby'umubano wanjye nawe, iteka bizahora ari ibanga. तुम ये बात Nta muntu uzigera ubwira njye nawe ko turyamana, sibyo? समझे? Uranyumva neza? Umusore ararakara, ararakara, atangiye gufuhira nyir'urugo. Nawe undebere. Yego, bidatinze baje hakuno na bagenzi be, bafite abasore babiri hano b'abapolisi b'inshuti ze. क्या अबे? Umva, isura iri kutwereka ko ijoro ryabaye hari ikintu cyabaye. शायरी वारी छोड़। Byagenze ute? तुम लोगों से कभी कुछ छुपाया मैंने? अरे वही तो मैं क्या। Gute wahishe inshuti zawe, mwana? बता ना यार। Tubwire, waraye ukoze ibiki? बता ना यार। Ninde muri iyi minsi muri kumarana amajoro? ये कौन सी लड़की के साथ रातें गुजार रहा है आजकल? Muri iyi minsi amajoro yawe umuntu muri kuyamarana? कौन साथ देता है, हाँ? Umva, abakobwa muri iyi minsi bareba amafaranga ufite. और यार। Urumva, usibye uriya ndaya bita Shibari, inde mukobwa wundi wanyemera? सिर्फ शिवा ही है यार। अबे तू इसको उल्लू बना सकता है? Umva basi, jya ubasha kubeshya neza abapolisi. यार Shiva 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 किए जा रहा। Twe turakeka ko watangiye gukunda. क्या दिमाग खराब। Njyewe ibintu by'urukundo ntabwo mbyizereramo. नहीं करता मैं। Umusore, ibyo bintu by'urukundo muba muvuga ni ibiki? Kiri ya ndaya bita Shibivayo Karungi. Hi. Bite? तुम मेरा बहुत। Kabiru, mbabarisha ibyiyumviro। अगर कोई और है। Nimba hari undi mukobwa muri gukundana, bimbwire. अपने दोस्तों। Bivugira n'imbere y'inshuti zawe. मैं तुम्हें बार बार Maze iminsi nguhamagara ntunanyitabe, telefone yawe yarapfuye? Shiba. Shiba. What? Okay, just okay. Okay, nta n'ikindi mfite cyo kuvuga. Yari ari kubeshya inshuti ze ko amaze iminsi ararana n'iyi ndaya, none indaya ije ivuga ngo nta nubwo akiyihamagara. Really, really sorry. Njye noneho nanabifuyemo, bajya guza tukabakopa. Umusore, inshuti ze ziramureba. Mwana, urabizi, reka ngende. Hari inshuti zawe zitangira kuvuga ati: "Mwana, ko utubeshya, buretse, buretse." तुझे जाना है। Nimba ugenda, ugenda, ariko banza wumve ibyo ngiye kukubwira. Ni Sidati. मेरी। Nukomeza kubeshya inshuti zawe gutya, तो एक दिन umunsi umwe bizagusaba igiciro gikomeye cyane. तुम मेरे इतने करीब थे सिद्धार्थ। Ati: "Sadati wari inshuti yanjye nziza, तुम्हारी आवाज। ariko ijwi ryawe ntabwo ryabashaga kungira inama ngo nyumve." क्यों? क्योंकि मैं जो कुछ कर रहा था, Kuko ibyo nari ndi gukora ntabwo nabihishaga inshuti zanjye gusa, nanjye ubwanjye nari ndi kubyisha, sinashakaga kubyemera. Umusore niyo magambo ye. Ati: "Nanjye kuba nari ndi kuryamana n'umugore w'abandi wubatse, usibye kubibwira inshuti zanjye, nanjye ubwanjye numvaga ntabyibwira ngo mbyemere." Nawe yari ameze nk'aho ari kwibeshya. Barakwereka nijoro yarasigaye ataha mu rugo rw'abandi. Dore urugo rw'abandi, ariko ukuntu baruriramo firingi na nyiri urugo atayiriramo. Dore ifoto. ऐसा होता है कि जिंदगी के Ese kubera iki akanya keza mu buzima एक पलक झपकते ही gakunda kurangira vuba? बस दो। Mu minsi 2 gusa umugabo wanjye araza kuba agarutse. Ibaza abagore bacu twishakiye, iyo ari kumwe n'agasore arakabwira ngo kuki ibyishimo ariko bitaramba, cya kigabo twashakanye ejo bundi kizahita kigaruka. Kuki kije kutubuza ibyishimo? Iyo kiba gitinze. Unyumvira amagambo nakubwira ngo Bibiliya ni igitabo cyiza, ntubyumve. Ati kudashaka biba byiza kurushaho gushaka, ariko ni byiza. Bibaza umugore ari kuvuga ati umugabo wanjye, ni ukuri simbibabwiye, ndi hano sinjye ubyivugiye. जलील जिंदगी का एहसास Katurore, umva amagambo y'umugore. और फिर वो मुझे Wumva amagambo. झपकती। Akanya keza kuki karangira vuba. बस दो Mu minsi 2 gusa cya kigabo twashakanye kiraza kuba kigarutse, cyongere kinkorakoreho. Kiriya kigabo umubiri wanjye kiwufata nk'aho ari igikoresho. Ibaza ariko ari kuregera imbobo. काश Nakifuje ko nakabaye ntarahuye nawe, chéri. तो मुझे अपनी इस जलील Iyo ntahura nawe ntabwo nari kumenya ubuzima buteye isoni nari mbanyemo n'umugabo wanjye. Sonia की इस Umugabo nawe akatubwira ati amagambo ya Sonia yaransazaga, ये byatumye ntangira kugira umujinya. कि जो खूबसूरत जिस्म मेरी बाहों में था, Natekereza ko umubiri nari mfite muri ako kanya mu maboko yanjye hari undi mugabo uzaza akawukoraho nkababara. Bivuze ngo umusore yatangiye gufuhira umugabo nyir'umugore. जीवन Ubuzima bwanjye bwatangiye kugenda gake gake buba nk'ukuzimu. हर वक्त Buri kanya nkumva mbabajwe n'uriya mukobwa, amutekerezo nkababara. उसकी चौखट पर Byaba na ngombwa nkajya iwabo w'umukobwa ntamubwiye, ngiye kumureba. Kugera iwabo w'umukobwa hari umusore yahabonye, hari umugabo yahabonye ahava. Uriya nawe ni uwunca inyuma kandi nawe aca inyuma. Hari undi mugabo yabonye aturuka mu rugo rw'umukobwa. Uriya mugabo ninde wavuye? Umusore yarabirebye arabyibaza. Yari asigaye aza no kuneka umugore w'abandi baza ariko. Sonia. Sonia. I'm sorry. Mbabarire. I'm very sorry. तुम्हें बिना बताए चला आया यहाँ पे। Bare cyane rwose kuba मगर क्या करता, naje hano nakubwiye, ariko numvaga nta kwifata, niyo mpamvu naje hano. इसलिए चला आया। Akira. It's okay. Bimeze sawa. It's okay. Bimeze sawa. वो आदमी कौन था? Uriya mugabo uvuye hano yarinde rero? कहने को तो मेरे हस्बैंड का मैनेजर है। Ubundi ni manager w'umugabo wanjye. मगर क्या? मुझे तो लगता है Ariko ndakeka umugabo wanjye जवान yashyizeho maneko ugomba kuneka umugore we nkanjye ukiri muto wakuki. पति ने मेरे पीछे जासूस लगाए हैं। Torore. कभी एसी वाला तो कभी प्लम्बर, कभी इलेक्ट्रिशियन। Umugabo wanjye aba yohereje abantu rimwe na rimwe. Uriya mugabo aza aje ngo kureba amashanyarazi uko ameze, amazi, kumba baje kuneka. कभी कभी तो ऐसा लगता है Rimwe na rimwe njya nibaza पिछले 6 साल से जिस आदमी ese uyu mugabo niwe maranye imyaka 6 nawe? जिसके साथ मेरी Uyu mugabo niwe twashyingiranwe? Rimwe na rimwe njya numva umugabo wanjye ameze nkaho ntanamuzi. Ibaza ariko. कौन है वो पता नहीं। Njya nibaza nimba ari n'ukuri kwe nzi na kumwe. कोई भी हो। Ariko uwo mugabo ari we wese ni umukire. Please. Ese ubundi aya mafaranga umugabo wawe yakuye he? Uyakora ibiki? Wumve nanjye ntabwo mbizi. Business. Umugabo wanjye ntabwo ajya aganiriza kuri business akora n'akazi akora. जब भी फोन पे बात Iyo avuganye n'abantu kuri telefone numva bavugana ibintu by'imigabane, amazu, state amarushanwa. इसके बारे में। Iteka baganira ibintu by'amafaranga gasani. वक्त, पैसा, पैसा, पैसा। Amafaranga, amafaranga niyo umugabo wanjye ahoramo, nta keya. कभी कभी मेरे मन Rimwe na rimwe njya ngira n'igitekerezo kibi, wumve ariko kikantera ubwoba. डर? Ikihe gitekerezo? Ujya ugira ikihe gitekerezo wa mugore we? Wumve Ruzinda na G Unit muri sale yawe Musanze, ndakuruzi uyavayo. अपने पति से? नहीं। Utinya njyewe se? Oya, ni njyewe ubwanjye nditinya. से। बोलो। Ujya utekereza ibiki? Mbwira Sonia, ni ikihe gitekerezo ujya ugira kikagutera ubwoba? Wumva amagambo. Uba wifuza icyumva icyifuzo cy'umugore. Njya nifuza काश njya nifuza काश बात kuriya mugabo twashakanye ngize Imana yapfa. Nyagasani, ujya ubitekereza? Ndagira ngo wumve amagambo y'umugore yashakanye n'umugabo w'umukire, none ahuye n'agasore. Ngo rimwe na rimwe ajya yifuza ko umugabo bashakanye yapfa. We can't talk like this. Kabiri, bino bintu nta nubwo twakabaye turi kubivugana. कभी कभी बोली हुई Ko hari igihe amagambo avuzwe ajya abimamo. Sonia, Sonia, अगर बोली हुई ese ayo magambo uvuze aramutse abaye impamo, तो मैं कब का बादशाह बन जाता। इतना हट्टा कट्टा Nakabaye nanjye narabaye umwami w'abami kera. Nimba amagambo avuzwe ahita aba ukuri, nanjye nakabaye ndi umukire nk'abandi, ariko ibivuzwe byose si ukuri. आप मर जाए, सवाल ही नहीं उठता। और हम इतने खुश नसीब नहीं है सोनिया। अभी कितनी तकलीफें और उठानी है हमको। Umugore agezeho yifuza ko umugabo we yagapfuye. Nyagasani, hari ibyo ujya kumva ukumva ngo umugore yishishije umugabo we kugira ngo asigarane imitungo, asigare ayisangira n'agahungu k'inzererezi karaho. Ibi bintu nzi umuntu byabayeho hano. Umugore n'umugore bari bamaranye imyaka babana, fatanya n'umusore, bashaka kumwica, Imana ikinga akaboko ngo basigarane imitungo ye gusa. Umukobwa rero nibyo atangiye gutekereza, ngo njya nifuza ko umugabo wanjye yagapfuye. Nawe undebera abantu twishakiye gusa. Abagore bose si bamwe. Abagore ni n'abana beza, n'abagabo ni abana beza, ariko nyine muri abo bombi ntihajya haburamo umuntu umwe ushobora kuba yakora ikintu kibi. Nyine barakwereka umusore yatashye yasinze, yatashye yasinze. Hello. मेरा घर। Inkeragutabara iramufata. We, ntuye? हाँ। Ntuye? Kavukire sha, kavukire. O Kabir, Kabir. Kabiri, kanguka Kabiri. बेटा कबीर। Baje kumukangura. Dore aho yaraye. Uyu munsi ntabwo uri bubyuke ngo usuhuze izuba se? Ubwo afite style yo kubyuka agasuhuza izuba. चल भैया, उठ जा। Kabiri, byuka tukujyane iwanyu. काम पे। Za nshuti ze. हम लोग काम धंधे वाले लोग हैं ना। Inshuti ze zimaze kubona ko uyu musore afite ikibazo, asigaye abayishana, asigaye abari. Dore ahantu yaraye, baramusetse. कल रात को Nijoro wari wasinze ku buryo wari wayobeye n'iwanyu. नहीं मिल रहा था। Uzenguruka imihanda yo muri Pondicherry. रहे थे ये तो Ati nuko wenda umupolisi ukorera अच्छा और आप Sidati yabashe kukumenya, पूरी रात akakuzana hano mu rugo. थे। Nyagasani. बोल। अरे, क्या कहानियां बना रहा है तू, हाँ? मेरा बस चले ना तो तुम साले शराबी लोगों को Numvaga nasohora igisinzi nkawe n'imigeri. Siddharth, Sidati, तुमने क्या लगा रखा है? Mureke ariko byibura abanza nywa icyayi. Uyu ni madamu wa Sidati. ये चाय उठा के सिर पे डाल दूंगा मैं आपके। Icyo cyayi gisubizeyo, ntabwo nshaka kukimuha. Uriya muginga yigize umusinzi, nta n'amazi namuha mu nzu yanjye. का पानी नहीं। Uranyumva Kabiri? Uru ni urugo rw'umupolisi urimo. ये पुलिस वाले का घर है, कोई चंडू Iki ntabwo ari urugo rw'inzererezi muziramo igihe mushaka. शराबी साला। Ushimire umugore wanjye Yariti kuba nakuretse ukarara muri uru rugo. वरना दो झापड़ मार Njye nakakuretse ukarara muri za rigori hariya. रहता वही रात भर। Ese ubundi ninde ndi kubwira? Nta bwenge ufite. निकल जाए यहाँ से, get out. Ngiye ngukuyeho n'amaboko, usohoka hano. कहूँ, get out of here. यार सिद्धार्थ, Sadati, wintererana. मेरा साथ। Wintererana Sadati, ni nka mukuru we, ni umupolisi. विशाल, कहाँ जाऊँ? Shari, ntinajya. भाभी, समझाना उसे, कहाँ जाऊंगा मैं? अरे जहन्नुम में जाना यार। Nushaka ujya ikuzimu wa muginga we wigize igisinzi. Gusa hari igihe umuntu aba ari inshuti yawe ariko ukabona nta gahunda aragira, mbega ukabona ari gukina n'ubuzima, ibitabi, ibiyoga, asigaye arara aho abonye hose, wagira ngo uyu bikamubabaza. Sidati byaramubabazaga. Siddharth, Umusore mbega ababaza inshuti ye. Hari igihe ureba umuntu ukabona arakubabaje nta n'icyo mupfana. Buriya nanjye hari igihe ndeba amabana akambabaza ntacyo dupfana, misenseka, cyangwa se wareba Savimbi akakubabaza. इधर आओ, बैठ। Cara hano, cara hano, ntuzana hano. बैठ। Ariti, udusize twenyine. Ariti ni umugore we, uyu ni inshuti ye, ni nka mukuru we, niwe umugira inama. देख, Kabere, मेरी बात ndagira ngo unyumve neza, ibintu sinzabisubiramo. नहीं बोलूंगा। Mama wanjye kera yajyaga ambwira बचपन में मेरी माँ कहती ngo buri mugabo wese buriya muri we agiramo imbwa ebyiri. कुत्ते होते हैं। Imbwa imwe muri we iba ari nziza, Kutaho. indi mbwa imurimo ari mbi. कुत्ता होता है। Izo mbwa ziba zireshya, ariko iyo ugaburiye imbwa देंगे। ukayigaburira cyane, वही niyo itsinda. Byaba byiza rero iyo mbwa mbi ikurimo utayigaburiye, ना यार। Ahubwo ukagaburira ya mbwa nziza Ariko- kugira ngo uzabe umuntu mwiza. Ese basi ibyo mvuga uri kubyumva? बस इसी तरह Siddharth, jya ukomeza untonganye gutya, ndabikunda. लगता है Siddharth. Kandi ntuzongere kumbwira ko ugiye kunkuraho amaboko, मत करना। kuko nanjye sinzigera ngukuraho amaboko ngo ngutererane. Sinzi impamvu, ariko buri gihe iyo nkurebye ngira ubwoba. Inshuti imutera ubwoba mbega. Ya patorori ni inshuti ye, ni Siddharth, imugira inama. Gusa umusore ni umusinzi, ibitabi yirirwa anywa ku buryo n'inshuti ze zamurambiwe. Mbega ni nka kuriya twirirwa tubwira Fresh Jimmy, waretse ibyo bintu unywa, byibura tukareba ko waba umuhungu muzima, ariko ntiyumva. Siddharth uri hano yirirwa abwira Kabiri, nawe nuko bimeze, yagarutse guca inyuma umugabo w'abandi hakuno. मैं उसे तलाक नहीं दे सकती कबीर। तुम उस Umugabo wanjye ntabwo umuzuye, ni umuntu mubi. खतरनाक है। खतरनाक है? क्या कर लेगा? जान ले लेगा? Yego, azanyica se umugabo wawe? मेरी भी जान ले लेगा और तुम्हारी भी। वो आदमी इतना घटिया है। Umva, uriya mugabo yansinyishije ibipapuro mbere yuko dushakana, yarambwiye ngo niduhana divorce ngo nta n'atanu njye nawe tuzabana nzabasha gucyura. Ndagira ngo wumve amagambo y'umugore. Siddharth, nako Kabira, ari kubwira umugore ati umugabo wawe nimba utamukunda wamusabye divorce. Umugore nawe ati umugabo wanjye yansinyishije ibipapuro ko mbega ni ivanguramutungo, ndamutse ntandukanye n'umugabo wanjye nta n'atanu ku mitungo afite natwaraho. Wumvishe, umugore yanze gutandukana n'umugabo adakunda kubera imitungo y'umugabo. इसका मतलब है तलाक के Ufite ubwoba ko utandukanye n'umugabo wawe waba umukene nkanjye se? ऐसा मजाक। Kabiri, njye nawe nkunda iyo mikino yawe. अगर मैं Ubundi se nafite amafaranga wakomeza ukankunda? क्या प्यार करोगे मुझसे? Hari itandukaniro byatanga? Ni umugore, itandukaniro. मैं चाहता Wa mukobwa, mba nifuza ko wakomeza ukagira amafaranga pe, इतने सारे पैसे हो। kugira ngo nkomeze nishime gutya nyine ngufite, nishimire ubuzima. जिंदगी के मजे लूटूं। सच पूछो Ariko nkubwije ukuri, ubaye udafite n'amafaranga ngiye nagukunda. को नहीं। Ngiye nagukunda, nta tandukaniro byatanga. Waba ufite amafaranga, waba utayafite, nagukunda. एक minute. Uretse gato, ngufitiye surprise. Surprise? Ni umukobwa kira surprise, za kumwereka surprise. Wow, beautiful. Mbega uzanira surprise. तुम्हारी जिंदगी के आसमान पे जब भी गम की Iyi ngofero ntuzajya uyambara, izajya ikurinda. पहन लेना, ये तुम्हारी रक्षा करेगा। Atorori. I have to go now, okay? Rero ndagiye, umugabo wanjye ataza kumbura, ndagiye. Ariko uwo mugabo wawe urebe. Yeah. Do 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 do. Do. जादू है नशा। Batangiye kwigira mu byabo, kandi umugabo w'umugore ngo ari buze kuza uyu munsi. Ni umugabo ubana n'uyu mugore, ariko umugore bigira n'aho abwira nk'inzererezi nk'iyi yaje y'umupfubuzi, niko ngo babita. Njya nifuza ko umugabo wanjye yagapfuye, ati ndetse nanagatandukanye nawe, ati ariko nanone dutandukanye nta n'atanu yampa ku mafaranga y'imitungo ye. Gutaha uyu munsi uyazanye icyuki, chérie, baby, zona zo do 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 do. Is that you, sir? Chérie, ni wowe? Ihishe, ariko ihishe, nyir'urugo yahageze. Dore nyir'urugo avuye guhiga amafaranga, azi ko avuye guhigira urukundo. Sonia, baby zo. तुमने तो कमाल कर दिया। Uri igitangaza, umenye gute ko ndi buze kuza kare? कि मैं एक दिन Ku buryo ka champagne nkunda wagashyize muri firigo, kumbe yari yagashyiriyemo umupfubuzi. की खुश Ndebera ibintu bitubaho. Favourite champagne fridge में रख के जान तुमने मुझे। Avayo, ni umugabo w'umugore, ni umukire, aba yagiye guhiga amafaranga. Noneho umugore agira akanarambirwa, ku buryo yari avuga ngo umugabo wanjye ahora avuga amafaranga, amafaranga. Niwe yamukundiye. Ndi umunyamahirwe kuba mfite umugore nkawe. Uyu arafuha. बीवी मिली। Ntabwo uri mwiza gusa, ntabwo uranankunda cyane cyuki. Uyu arareba karega kuba kajya kambwira ko kadakunda umugabo wako. Buriya biriya ni ibiki misenseka. Welcome kiss. Twigire mu nzu, baby zo, umena kabisa. ओ जान। Aya, banza umpe akabizu hano nyine santarari ma kabizu. Umukobwa yanga kukamuha, ari kubona umupfubuzi inyuma. Wibeshye ukamuhe, wibeshye ukamuhe, do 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 do, wibeshye ariko. कोई है। Hano hari umuntu uhari. Pfubuza arihisha, hano hari umuntu uhari. हम दोनों के Havuyeho njye nawe, hari undi muntu uri hano. कोई Upfubuzi ko karahari, hari undi muntu uri hano. Upfubuzi arihisha. डर गई। Urikanze se? Urikanze? Nta nagukinishaga urukundo, mbabarire. Sorry darling, मैं मजाक Anushka nawe yaje, kakishwa kanjye nako nakazanye, tugende. का को साथ में ले Mama we urabizi yakoronijwe n'inzoga, ari mu bitaro nanone. Dore ngo barajya mu nzu, uyu arababara. Umupfubuzi agira agatangira gufuhira nyir'urugo, kimwe nk'uko ininja igera igafuhira umugore nyir'urugo, sibyo nshuti? Zabaze inshuti, biriya bintu ajya binganirizaho katorori. Yeah. Uyu yaje hano atangira kunywa n'itabi aricuritse, atangiye gufuhira nyine nyir'urugo. Nyir'urugo yaje yahise ataha kuri ya ndayi n'umujinya. Umwana nari imaze iminsi tumeze neza, nyir'urugo yaje kubwiye ngo bigeraho umugore akaguteza inzererezi bahuye ku muhanda y'umusinzi y'umunywa-tabi, batangira kuryamana, inzererezi zigatangira kugufuhira ari weho nyir'urugo. इतनी पियोगे Kabiri uzapfa nukomeza gusinda gutya. मरने से कौन डरता है शिवा? Mfite ubwoba bw'ubuzima n'ubundi. तो जिंदगी से लगता है। Umuntu akwiye kubaho. जी जी कर काटनी पड़ती है। Musore na ya ninja bita Shiba. किसी ने दिल तोड़ा है तुम्हारा। Hari umuntu wakubabarije umutima Kabiri, ni ninja. बहुत तड़पाया मैंने तुम्हें जब खुद पर Ati ubu ngubu nanjye nangiye kumva uburyo ki nagiye nkubabaza igihe nagusigaga uri wenyine, nibwo atangiye kubyumva. Menya iyi ninja yari izi ko bakundana, kumva umusore nyine yaramukoreshaga gusa, barakoranye misetseka ninja. Umusore ati maze kubona ukuntu nawe nagiye nkubabaza, buriya iyo bakubabaje nawe nibwo umenya ukuntu wababaje abandi. Ninja yicara hano. Ni Shiba. Yaje kumuhumuriza, urabona umusore afite ihungabana, afite depression nka ya yindi ya Doni. Doni nawe afite depression. Dore zingaro, urebe zingaro, menya itwika zingaro. Yarabyutse ni imbobo y'umusinzi, ndabyuka ku bitabi bye. Yaje akurina amakarita abiri y'amayoga, yaje gusa amakarita atanu ya wisiki. Ntibibagirwe gushyiraho ka feruje na champagne. और एक champagne लिखना। Hano bari kubara umuntu waje kugura amayoga menshi cyane. मैंने मेरी आधी बोतल रम दे यार। We hano hari ikiro ariko kwa kana. वो क्या है ना आज खन्ना उसमें पाई। Umva ntabwo twakererwa kohereza komande y'aba bantu batayihagarika. Waje kugura kanguvu kamwe bawitonze, tubanze duha abakire baje kurangura. Agacupa kamwe kanguvu cyaka Esperanza niko kari gutuma usara. Ngo hari ahantu habaye ikirori, kumbe dore habaye ikirori, umukiriya agiye kuguragura iduka ryose, agura uruganda bamukorera agakomande. Umukire arangura ka depo, yakoze ikirori hano. Uyu yari hano, telefone irasona, ni wa mukobwa Sonia. Kumbe iwanyu mufiteyo n'ikirori sibyo? Inzoga muri kunywera ubuntu ziri kumeneka kahiye. Buriya wabona unicaye iruhande rwa Rohit Khanna. Kandi Rohit Khanna ni umugabo we. Wicaranye n'umugabo wawe rero muregeranye, yafushye. Mu gihe ngiye ndi mu kavumo ndi njyenyine, mfite irungu, ibaza ariko uri kumwe n'ikigabo cyawe, ndi njyenyine mu kavumo ndi kugushaka. Hello? Allo? Umukobwa akomeza akivugisha ngo allo, ngo ajijishe umugabo. Allo? Mikino kunyi niyo mikino. Umukobwa nawe allo? Halo, umugabo atanamukeka umusore yavuga chérie wa ninde? Ni ba bantu baba bibeshya amanimero, niyizira abo ngabo se shaka ko batabura. Ni abafana bacu bari kudutesha umutwe ba couple yacu. Misenseke nyagasani, nawe undebere. Umusore aracyahamagara, dore stress. Uyu muntu nimba yarakoze ubukwe, ntukajya unamuvugisha. Yesu aravuga ati nimba byonyine unarebye umugore wundi ukamwifuza, uba umaze kuryamana nawe, noneho ukajya ukanamuhamagara. Hari abantu mudatinya Imana. Umugabo n'umugore batashye nijoro. Chérie, kiriya kintu rero mba nakujyanyemo, buriya buhungu bw'ubutindi ntabwo hari bwanahahinguka, sibyo? Buriya bwakujyanaga muri za ngufu. Diwali है। Kaka anushika kasize amatara yaka. ये पूरे घर की lights on. Kano kana karakubagana. Akbedam. Yibagiye kuzimya amatara ahantu hose. Ni akana. Iza. Wibuke ngo harakishwa k'uyu mugabo yazanye, ngo mama w'ako kana ngo ni umusinzi ya jana. ऊपर वो bedroom में music सुन रही है। Reka kariya kana ngende mbanze ngasinzirize, kataza kusara ngo karashaka kurarana natwe. Yego chérie. Reba umugore, abagore dudududu ayambira umugabo we akamuha keya, kandi umugabo iyo adahari umugore bari kuvuga ngo icyampa agapfa. Nawe undebere, ibaze kuba ubana n'umuntu mu nzu gutyo yifuza ko wagapfuye, ariko iyo uhari muba muri guseka, akwita chouchou, chérie. Musore yaje mu rugo yabateye Kabiri. Ndekura. Abasanze no mu rugo mu gipangu. Ndekura Kabiri. Umusore yasaze. Ntabwo nkurekura, ntabwo ndi bukureke ngo usange uriya mugabo. Iri joro turagumana. Nyagasani, umusore dore akamenyero, atangiye kumenyera urugo rw'abandi. Soni, reka njye nawe tuve hano tugende. Wambwiye ko unkunda, udakunda umugabo wawe. Njye nawe reka ducike tugende dukore ubukwe. Kabiri, wasaze? Uriya mugabo arantegereje. Ntabwo uri kunyumva, gerageza unyumve. वो आदमी मेरा इंतजार कर रहा है, समझो। Umugabo wanjye arantegereje. Urumva nawe wataye umutwe, urashaka kujya kumushyushya mu buriri. Wasaze? पागल हो गए हो तुम। Umva Kabiri. मुझे उसके पास जाना होगा Kabir. Aunty, akana kavayo nakishywa k'uyu mugabo we. Ndabyanze, ariko wisanga kiriya kigabo ntiwambwiye ko utagikunda. Umugore yaramubwiye ati umugabo wanjye simukunda, ariko dutandukanye amafaranga ye nta n'atanu natwara. Umugabo nawe yarawubaze, basinye ivanguramutungo. Hey! Hey! Basinye gucangura umutungo rumwe nyine. Icyo gihe iyo mutandukanye, buri umwe azana icyo yazanye nyine, nicyo atahana. Hari abakobwa bataha imbokoboko n'imyenda ahubwo bakayisiga kuko ari umugabo warayiguze, n'uduherena n'udukufe, mbega ugataha nk'uko waje n'imyenda ukayisiga, ugahamagara iwanyu ati munzanire utwenda ntasize ntwambare ntayo, na makeup ukazisiga, ugataha woze mu isura. Hari abakobwa bameze gutyo, niyo mpamvu usanga लड़की के साथ अबे buriya hari undi ninja tujye tunavunira mu mavi. अरे लड़की है। Barakwereka hakuno bagenzi ba Kabiri baje kumusura. Kabiri afite agahinda, umukobwa akunda. Police वाले खुद पे केस ठोकना होगा, जाने दे। यार हो सकता है कोई सुसाइड छुपे। Yifitiye umugabo, none aba yafushye umu chérie nkunda, buriya ari kumwe n'undi mugabo. Nawe undebere ibibazo yishyizemo, undebere ibibazo yishyizemo. John, leave this white, okay? Okay. Ah chérie, nterera. Umugabo arashaje, afite n'imvi mu mutwe, umukobwa aracyari muto, aba ari kumuterera kanta ngo bahishe imvi. Hakuye umugingo uduhamagara n'indi. Yeah. Hello? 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 Kuki utavuga ariko? Wa mugingo uduhamagara. Kumbe yasigaye abahamagara kugira ngo anabateshe umutwe, abateshe ibyo barimo byose, abateshe umutwe. Nawe undebere ibintu yishyizemo. अरे सब समझता हूँ मैं, बेवकूफ नहीं हूँ। Wa mugingo, kuki utavuga ngo ufashe? Maze iminsi uduhamagara udutesha umutwe, ntuvuge. Umusore akamwumva. Iki kigabo kiranabwanuka, nzamuca inyuma ku bw'izo mpamvu. Ndagira ngo ukurikire, umusore yatangiye gusara. होना भी problem है। जानो ताल। Relax. Yeah. Umusore dore umujinya. Buriya bari mu biki? Buriya ntibabyutse? Umva ariko yafushye. Katorore arakwereka ibyo byarabaye, ahora mu dukota ariko ni umusinzi, kugera anakubitana n'umukobwa. राह में उनसे मुलाकात हुई। Uwo munsi twaje guhura, डरते थे वही बात हुई। Ibyo natinyaga bisa nkaho bibaye. Bite? Darling, Harya witwa nde? Nibagiwe izina ryawe rya mbere. Umva umukobwa, irindi zina rya ni irihe witwa? Kabir. Banyita Kabir. Kabir. Sheri witwa Kabiri. Uyu musore rwose ni umuhanga, ni umwavoka, inaba aramuzi cyane. बहुत खुशी हुई आपसे। Afasha cyane cyane abantu kugurisha imitungo yabo. लेकिन अपनी property Jewe ariko ntabwo nshaka kugurisha imitungo yanjye. बहुत खूबसूरत है। हाँ है। Nibyo. आपकी property बहुत। Imitungo yawe n'ubundi nabonye ari myiza cyane. आप यहाँ खाना खाने आए? Wari uje hano mu bikize? कभी कभी अपनी Iyo mfite amafaranga mu mitima yanjye nano ku mufuka wanjye, nanjye nza kunywa akantu. अकेले आए या कोई साथ में? Nuko mba ndi jyenyine, mfite irungu gusa. और मेरी तन्हाई। Katorore. Very interesting. Wa musore urasekeje, urasekeje sha. आएगा। Come have a drink with me और अपनी तन्हाई को भी। Nubishaka uze dusangire icyo kunywa. मियाँ और बीवी के बीच। Oya, winyambura irungu ryanjye, ntabwo nshaka gusangira nawe. Ibaze ariko uhuye n'umuntu usanzwe ugusenyera urugo, muraganira, umugize inshuti. के लिए दो की नहीं तीन की जरूरत होती है। Ngwino nkugurire agacupa gasome. Umusore aranga, utazangurira n'icupa ukamenyera, naguca inyuma ukazabona ibyo unyurira ngo nguciye inyuma waranguriraga agacupa. Reka numfata uzabura ibyo unyurira. Umusore yanze kujya kunywa ako gacupa. Katorori gusa arababaye, ibintu yishyizemo arababaye, atangiye gufuhira umugore w'abandi. Wakwicaye hano ya abwo nari nyuzeho mbatere pisi. Arababaye, arababaye nawe ibaze. मुझको दिल से यही Tangiye gufuhira umugore w'abandi, itabi ntiriva mu kanwa. Nawe undebere ukuntu umugore aba aguteje abantu, aguteje inzererezi. मुझको दिल से Do. शिकायत Aho basohokeye hari umuhanzi waje kubacurangira gake gake. Bimeze bite? जो उसको मिल Akabarunguruka ibyishimo barimo, kandi kari agakobwa kambwiye ko kadakunda umugabo wako, none dore bari mu bameze neza. Umusore w'umukobwa yambwiye ko adakunda umugabo we, nibyo agenderaho rero. Kumbe umusore yari yamukatiye ati ibyo gukundana tubireke. Dore umukobwa ngo arinjira mu nzu y'umusore. Ndagira ngo ukurikire filime. तो ये सब नाटक था। Ibi byose wari wabiteguye. Sohokera mu nzu cyangwa wirukane. चली जाओ। Sohoka cyangwa ute hanze, sohoka. किया क्या है? क्यों मुझे यहाँ से निकालना चाहते हो? Umva, ndabizi byose, we ntacyo wakoze, amakosa nanjye. Sohoka hano shasanga umugabo wawe, umugabo wawe. Umva, ndakwinginze, sohoka mu rugo rwanjye. Kabel, sohoka ariko usanga umugabo wawe. Namwe mutumenyereza abagabo banyu. Sohoka. Hari igihe buri ushobora kurakarira umusore, nibyo njya mbabwira mwa bagabo mwe. Nusanga umusore yaguciye inyuma ari kumwe n'umugore wawe, ntukagire ikintu umutwara na kimwe, amakosa yose aba ari ay'umugore. Dore nk'ubu umugore uri kumusaba imbabazi, wambabariye tukagumana, wambabariye ko ufite umugabo wa mugore we. Bino bintu bijya bibaho. ठीक है Kabir. Kabir, ushaka ko turangiza uyu mubano wanjye nawe? रिश्ते को खत्म। Sibyo, bihagarike. अगर क्यों हम Ariko se kuki utareka ngo dutandukane basi mu buryo bwa gicuti? क्यों इस रिश्ते को हमें पूरी तरह खत्म। Waretse tugatandukana nk'abantu bakuru. रिश्ते बुरी। Iyo umukobwa mutandukanye mukiri inshuti, ntabwo muba mutandukanye, hari igihe mwongera guhura mukirwanaho. Sawa, kanigendere. Ariko mbere yuko ngenda, reka mbanze nisokoze, nse neza mu maso, noge no mu maso, ngende hatagira n'umbona narize. Umukobwa, reka mbanze nitere uturungo, ngaho genda. Amutiza akavumo. Umukobwa ngo yisukure, yitunganye amaso, ubundi agende. Umusore yabirambiwe, arabona ari stress ukunda umugore w'abandi. Ubundi biriya ni ibiki? Hari abasore nabo batiyubaha, mbafashe. Umukobwa avayo avuye koga nyine, ubundi agende. अब हम कभी नहीं मिलेंगे। Mbere yuko ngenda, जाने से पहले waretse basi nkaguha akabizu kabi, byibura akamonja tu usezera nawe unyumvire ninja, ndakwinginze akabizu kamwe ubundi ngende. Uyu ni umugore w'abandi wubatse, iyo ari kumwe n'umugabo we aba yitonze ameze neza, ahakeye umugabo, ariko dore iyo ageze mu bapfubuzi nawe undebere, nawe undebere. Yeah. Nawe undebere umugore w'abandi. Musore aramufata, kumbe dore amaraso, dore amaraso. Umusore kureba abona amaraso. Wakoze ibiki Sonia? Kumbe Sonia yagiye arikata ya mitsi yo ku kaboko ngo arebe ko yapfa yiyahure. Just relax, relax. Nyagasani, umukobwa yaracatse no kwiyahura. Menya uyu mukobwa ko kadakunda umugabo we, ko yavuze ati uriya mugabo sinzi n'ukuntu twashakanye, ariko ngo impamvu adashaka kumuha divorce, ngo bahanye divorce ntabwo yasigarana imitungo y'umugabo, imyenda yayisiga na make-up yahava zoze mu maso, kubera nyine bashakanye umukobwa buriya yari umutindi. Buriya nicyo cyiza iyo ushakanye n'umuntu nyine nawe hari aho uhagaze nagakumenyera. Mise nseka ibi bintu koko. Musore chéri basi mbabarira wari wiyahuye. Ababeshya mw'abakobwa binywesha sumu ya panya ngo bari biyahuye bakahita banywa amazi. Sumu ya panya ntiyica n'imbeba, n'imbeba iyo ikanywa amazi yitikira. Imbeba irirutse iyo yanyweye sumu ya panya. Ukuri ninja inywesha sumu ya panya ngo igutera ubwoba, ungiye nunanyanga nzapfa. Ubundi birari uzi ko birari iterabwoba we. फैसला कर लिया है। Uriya mugabo wawe urabizi akwiye gupfa. उस आदमी को Uriya mugabo wawe niwe ukwiye gupfa kugira ngo wewe upfe chéri. Ndagira ngo wumve amagambo. Umupangu barawunogeje, bagiye kwica umugabo w'uyu mugore. Nawe undebere bino bintu, hari umugabo w'inshuti yanjye byabayeho, niyo mpamvu iyo ndi kubireba ngiye mpita mfata n'icyemezo, nkahita ndeba muri wa murongo, areba amagambo Pawulo yavuze, yari intumwa nziza y'Imana kera bamwitaga Sawuli atarakizwa, wivugiye ati gushaka umugore ni byiza, kutamushaka bikaba byiza kurusha. None rero kubera abantu benshi bo ku isi mukora ibyiza gusa, kuki umwe ku mubumbe nakora ibyiza kurushaho kugira ngo ingororano zanjye mu ijuru zizabe nyinshi? Misensek bimeze bite? Umugabo uwo munsi ईश्वर को पा लेते ati guhera uwo munsi natangiye gupanga kujya kwica kubw'urukundo nari mfitiye uwo mugore. में खून करने का मन Ati ubwonko bwanjye bwahise buba umucakara w'umubiri wanjye, numva ntwawe no kuba najya kwica. Nyagasani, मुझ पर एक नशा छाया हुआ। numvaga mu mutima wanjye ndi guhatirizwa no gutuma uwo mugore yaba uwanjye. Ndagira ngo ukurikire filime. Sonia, Ariko uri kwirengagiza ko uri kumwe nanjye, साथ होते हुए भी kumva umeze nkaho hari undi muri kumwe. Ndagira ngo ukurikire filime. Umugambi baje kuwunoza w'ukuntu bagomba kwica uriya mugabo. Umupfubuzi n'umugore barashaka kwica nyir'urugo. Bino bintu bijya bibaho kumwivugana. मैं सोच रही थी अपनी भांजी अनुष्का के बारे में। Anushka ikibazo ako kana kacu kari mu rugo. इस वक्त Natekerezaga ese ako kana bizagenda gute ka Anushka? सोच रही थी कि रोहित के जाने के बाद Kariya kana ka Anushka niko kazasigarana imitungo y'umugabo. आधी जायदाद की Kariya kana kazaba kabaye akamiliyoneri ku myaka mikenya. बन जाएगी वो। Nikuza imyaka 18. करोड़पति जब तक कि वो 18 Gusa mama we amafaranga yose azayasindira yose. Sasa uyu mugore yasinyanye ivanguramutungo n'umugabo we. Ku buryo amafaranga y'uriya mugabo, uriya mugabo apfuye, uwo mugabo amwita uriya mugabo twabonye Rohiti, aramutse apfuye amafaranga yasigaranwa n'akishywa ke. Ariko ako kishywa k'uriya mugabo ngo gafite mama wako umusinzi, ubwo ni mushiki w'umugabo. तब क्या? Ngo amafaranga azayangiza. तो तुम भी एक Ariko nawe bazaguha kimwe cya kabiri cy'imitungo, wagabana n'umwana ukamurera. उसका ख्याल रखना। Kabir, Kabere. एक बात बताओ please. Ntabwo bishoboka. ऐसा नहीं हो सकता। Kera mitungo yose ndayishaka y'umugabo kugira ngo nzabashe kwita ku mwishywa we, aho kugira ngo ayo mafaranga asigaranwe na mama w'uwo mwana w'umusinzi. ये क्या कह रही हो? Ese birashoboka ko twahindura amasezerano y'uwo mugabo yasinye ko azasigarana imitungo ye? बदल दी जाए। Uri umwavoka, washaka ukuntu tubikora. कोई ना कोई रास्ता तो निकाल Sibyo? पागल हो। Ariko wasaze wa mugore we. Sasa umusore we yari azi ko uyu mukobwa ashaka ko bica umugabo bagacika bakajya kwibanira. None umukobwa atangiye kubara cyane cyane imitungo y'umugabo, ukuntu bazayigabana. Kabiri biramucanga. हम लोग खून करने जा रहे Wa mukobwa we, tugiye kwica umuntu. Kele. Ntabwo twakwishyira mu kangaratete ngo dukore ikintu cyatuma baducika, हैं। baduceke mu buryo ubwo aribwo bwose. वो हम पर Wa mukobwa, abapolisi n'abavoka ni abahanga, यहाँ ये bashobora kuzabona ikimenyetso. बहुत Mbega iby'amafaranga tubireke, amafaranga y'abandi uyareke, njye nawe tugende dukundane nitumara kwica umugabo wawe. I'm sorry. Wavuze ukuri koko. Ntabwo ibintu nk'ibyo byo kwica umugabo wanjye noneho tunabireke, nta nubwo twari dukwiye kubikora. Ibaza ariko umusore we yari azi ko uyu mukobwa akeneye ko bajyana gusa bakabana, agatandukana n'umugabo. None umukobwa ahubwo amafaranga niyo ari gushyira imbere. Katurore. Frankie! Iyo yimirije imbere. Hey, Frankie! Frank uyu yahise aza kureba Frank wa wundi ushize yafunguje ucuruza ibisasu, bari bamufunze ngo azira gucuruza ibisasu n'ibandi. साहब। Avoka yahise aza kureba ibandi. Katurore. काम जब अपना हो तो खुद Yahise baza kwicara hano. Goodbye. Amwereka igisasu. Icyo gisasu rero kiraturika, sibyo? Ngira icyo nkubwira. साहब। Fandi. बोलता हूँ, छोटा मुंह बड़ी बात। Reka nanjye mbere nk'ugiye gusubiramo amagambo wambwiye. लेकिन आप Hari inzira 100 zo gukora icyaha, ariko hari inzira 101 तरीके होते हैं zo kuba abapolisi bagufata. के 101, समझ गए आप? Ubundi kucyishyura mu bibazo waretse nkajya kugukorera ako kazi. बोले तो मैं ही कर देता हूँ आपका काम। नहीं Frankie, नहीं। Oya Frank, oya. गोली चलानी हो तो दूसरे का Aka kazi nijye ugiye kugakora, ariko nawe hari icyo ngiye kugusaba unkorere. काम तो मैं ही करूंगा। Ngiye kugusaba मगर तुम एक काम कर सकते हो। ujye muri Mumbai. Mumbai. Ugumeyo. वही रहना। Uzagaruka ari uko nkubwiye. Amafaranga yose uzakoresha yo nzayishyura, naho uzaba urara byose, sibyo? लेकिन जाते जाते आपका ही check 2.5 lakh. Reka nanjye ngire icyo nkubwira mbere yuko ngenda. Genda ukora icyaha, ariko ntuze gufatwa. लेकिन Kuko burya uwafashwe niwe munyabyaha. तो गुनाहगार। Iyo utafashwe ntabwo uba uri umunyabyaha. साहूकार, सलाम। Amagambo yanjye nkubwiye uyatekerezeho. Frankie की बात में बहुत Uyu nakuvuga ati amagambo ya Frank yankoze ahantu ku mutima cyane. Njye na Sonia twese turekera kongera guhurira mu rugo kuko twari turi gupanga kwica. बंद कर दिया। Ati twatangiye gupanga njye na Sonia kujya duhurira ahantu h'ibanga hihishe. Uyu musore twatangiye ari kuva amaraso, ari kwicuza ibyo yanyuranyemo na Sonia, ari byo by'ibi turi kubona. Ibi byose nibyo ari kutuganirira. We na Sonia batangiye kujya bahurira kwa Polo. Polo hariya acururiza mu iduka ry'i Nyamirambo mu Biryogo, Korona Tarakomu mu gataje gahari. Batangiye kujya bahurira kwa Polo bigize nk'abaje guhaha ibyangwe. पर ये बात phone पे क्यों नहीं बताई? पागल हो। Twari kubiganira kuri telefone, byose nabiteguye, ariko nawe hari ikintu kimwe ngira ngo nsezeranye neza. सिर्फ एक बात का Ku cyumweru saa 8:30 z'ijoro, saa 8:30 zuzuye, 2:30 बजे। Atari nyuma ya saa 8:30, atari na mbere, umugabo wawe uzamusore mu nzu mite mwica. Nawe unyumvire ukuntu tugambanirwa. Ibaze kugambanirwa n'umugore washatse byitwa ngo urakunda, ugakora ubukwe, ugatumira abantu, tukagutwerera, tukaza mu nama z'ubukwe, हमारे बीच में नहीं हो। Byeri zawe tukazinywa, utubwira ati umugore ni uyu umwe ku mubumbe, mukamanika ibiganza, mukatwicira akazi, tukaza mu bukwe bwanyu, uwo mugore akaba ari uri gupanga kukwica, we n'agasore k'akanywatabi k'agasinzi ngo ni uko kajya muri jimu kakoze ibaba. Ibaza ariko. I love you. Ndagukunda Kabiri. Bapanze kwica umugabo nyir'urugo, nawe undebere. Maze nababwira ntimwakurikije amagambo ya Pawulo, लजा mukaba muri aho mwasamye. ये कैसे सफर पर Ese uru rukundo rwose rwari urw'iki? Umusore icyo yakoze, yahise ava iwe ajya gukodesha akaroji kari hafi y'urugo rw'uriya mukobwa kugira ngo abone ukuntu umupangu wawe ukora neza. Yahise aza kurara muri lodge iwe, hatazagira n'ikimenyetso bahabona. किसका? Ese ubu buzima ni ubwande, urupfu ni urwande? Mbega hagati yanjye n'uwo ngiye kwica arapfa. Dore umugabo akunda umugore we, ntacyo yamwimye, ntacyo atamukorera, ariko umugore arashaka kumwica. Abona buriya ataranywa ribi power. Ribi power murayizi, wa mutima imaze iminsi namamaza. Wabona ari uriya mugabo ugiye gupfa azira ininja. Ishobora kukwicisha kubera ko ifite umusore nyine utwika. पता नहीं क्यों। Barakwereka rya joro ryo gupfa. जान, मैं नीचे जाकर Madamu, nabuze ibitotsi, reka mbe ngiye hasi. Rohit. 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 नींद तो मुझे Nanjye nabuze ibitotsi. Undebera abagore bo mu Buhinde, ariko nanjye nabuze ibitotsi, nawe undebere. None se waje? Umugabo avayo, umukobwa ari kumujisha kuko uyu mugabo agomba gusohoka ubundi saa 8:30 kugira ngo bamwice neza. Mwicanyi yaje, umusore yaraje. Katorore. Oh, wa mugore barashaka kunyica. Kumbe wa mugabo bya bintu yishoyemo nta nubwo azabishobora. Do uretse urebe, mbega umugabo udafite gahunda! Yewe gakanopi, mu isegonda rimwe, ya masegonda 30 ajya kuri status. Yewe gakanopi! Oya mada, ibirenze ibi ni amahane. Uzi ko urashaka kunyica? Umugabo arisazi, menya ariyo mpamvu umugore ashaka kumwicisha. Yagiye mushaka bo munganya imyaka. Ufite imyaka 40, uri gushaka akana ka 20 kugera muri 60, ko aribwo kakiri kose washaje. Ariko buriya ufite 40 ugahita ushaka uwa 35, wenda byanadufasha. Abakobwa mujya muvuga ngo baragumiwe, bariya nibo muba mukwiye kuba muri kumwe. Hi. Wa mugabo arabipa, kumbe wa mugabo ibi bintu abona azabishobora. Ari hano atorori, umugabo aryamye hano, hari icyo yumvishe mu nzu. को फोन करें क्या? कोई जरूरत नहीं। Uretse hano mfitemo imbunda, numvishe ikintu cyinjira mu nzu yanjye. Umukobwa arikanga, umugabo nawe aryamiye amajanja. Mfite amasasu 6, ndayamurasa. बहुत सारी Chérie, menya unyitiranye utaramenya, ngiye kwica ikinyendaro kinyinjiriye mu rugo. जान। Niyo adapfa nyir'urugo harapfa umupfubuzi. Umupfubuzi aje kwica nyir'urugo, nyir'urugo atunze imbunda. Bimeze bite? Katorori, yeah. Katorori, hey, yeah. Katorori, yeah. Bimeze bite? Yeah. Katorori. Come on, come on. Yeah. Sohokayo, sohokayo! Nyir'urugo yaje afite imbunda. Kabirirwa gwiki? Dore umugore ngo aratanga umugabo we, yatanze umugabo we. Mupfubuza avayo, umugabo yirwanaho, nyir'urugo yirwanaho. Bimeze bite? Katura urindi umusore ntashaka ko bamureba isura. Windeba isura. Umugabo yirwanaho, yirwanaho mu rugo rwe. Mupfubuzi yaje, umukobwa arareba icyo kigamo cyanjye cice, nta nubwo nyikunda. Ibaze ariko bagabo rero, namwe mujye mutekereza kabiri. Ibaze umugore wicisha umugabo babanye imyaka ingahe, bakoranye ubukwe. Weho w'umupfubuzi ufite iyihe garantie ngo ni uko yakubwiye ngo aragukunda? Pfubuzi utangiye gukubitwa, pfubuzi arakubitwa, nyir'urugo bamunega ku gikuta. Nyir'urugo nta mwitozo, mwanya muri nawo mara yagiye guhiga amafaranga, ahigira umugore ngo arebe ko umugore yakwishima. Uwahahira niwe umwoherereje abamwica, niwe ushaka kumwica. Hari ikininja ejo bundi nabonye kiri kuvuga ngo koko ntibanyurwa. Hano murabibonye neza. Katururi, do windeba isura, windeba isura. Umusore nashaka ko mureba isura nyir'urugo, ariko yirwanyeho. Nyir'urugo nawe ni umurara, biba byaramuvunnye, biba byamuvunnye. Muhini. Muyini kuri Nyiramivumbi, rimwe kuri Nyiramivumbi, yamukubise umwasi. Ubundi umuntu agira imisaya ibiri: umusaya umwe ngo bawita muri Nyiramivumbi, undi w'ibumoso bakawita kwa Semivumbi. Daniyeli, ndatwika. Umurambo bawushyize muri boot. इस जगह को अच्छी तरह साफ करना। Njye rero ndagiye, umurambo ngiye kuwuhisha, tugiye kuwurangiza. मुझे चले आओ। Umurambo bawuguriye igisasu, bagomba kuwuturitsa ku buryo nta n'ikimenyetso kigomba gusigara. Umusore yinjira mu kabenzi kari hano. Ndagira ngo ukurikire filimi, ibi ni ibiki Banyarwanda? Umusore yazanye umurambo hano, yishe umugabo nyir'urugo, yishe nyir'urugo ngo arebe ko yasigarana umugore we. Ese umugore wicisha umugabo bashakanye, baradutumiye, yaramukoye, bararahiye imbere y'Imana, wewe w'umupfubuzi, wewe w'umupfu, twarakoze groupe za WhatsApp, tukitanga, tugakora ka konti, wewe w'umupfubuzi, urumva uwo mugore ukwiye kumwizera? Turore nya katurore bimeze bite? Kwereka umusore imodoka yisize yarana, imodoka ya wa mugabo, imodoka y'umugabo niyo bajemo, umugore nawe yaje amukurikiye, bahite bajya muye. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Kwatsa imodoka biranga, umusore afite ubwoba, umukobwa nta bwoba afite, umugore rero nta bwoba afite, imodoka yanga no kwaka. None se chérie, igira gutya, batsa imodoka gutya, umukobwa nta bwoba afite cyane ko we nta n'ikibi yakoze bikomeye. Hariya arakwiyakana ati uyu muntu rwose ni umugizi wa nabi, ininja. Niyo mpamvu njyewe uko mbona uko sibyo katurori. सारी बातें याद है ना? Yaje hano, ntabwo tugomba kongera kuba turi kumwe, ugiye kugenda, nta kongera kumpamagara, uri kure yanjye. Katurori, bimeze biti? Kabir. Kabere. What's happened to you? Byakugendekeye bite? है तुम्हें जाने से पहले won't you give me a kiss? Basi mbere yuko ugenda nta nubwo wampa akabizu. Ibaza ariko umuntu uri kuzana amabizu mu bibazo nk'ibi, abantu bapfuye, mbega umugore! Yeah. Katorori, umusore yasigaye hano ku modoka ye. उस रात सोनिया को Guhera uwo munsi natangiye kugenda intambwe zanjye sinzumve. आवाज नहीं सुनाई दे रही थी। Nari kwiyumvisha nimba ari njye upfuye cyangwa ari uriya mugabo upfuye. चल रही थी। Nanjye uwo munsi nica uriya mugabo nameze nk'aho mpfanye nawe. Buri icyaha cyo kwica umuntu ni kibi cyane, noneho umwiciye, wishe umugabo w'abandi nta cyaha yakoze, ubona uko yari yifitiye umugore nawe wakunze. Ibaza icyo kintu. Ariko umugabo ngo yatangiye gukandagira kumva ibirenge bye ntabyo. Ntuzakore icyaha nk'iki ngo bitewe ngo uri mu rukundo. Urukundo rutwara abantu nk'abasazi, rugatuma bahubuka, ariko nta keza k'ibi bintu, mujye mwikontorora. Do, umusore ari gutitira, yishe umuntu w'abandi. Yari yibereyeho neza, ari umusore w'umusinzi winywera byeri ye yiguriye, akanywa iyo ntore ye, mu gitondo agatamba ibitambo by'uko ari amahoro, agashima Imana ntaribirye. Ariko dore kubera ininja yishe umuntu w'abandi. Umusore icyo yakoze, yahise aza muri lodge hano afite ubwoba. Ibaze ariko, yishe umuntu w'abandi ntacyo amuziza. Nyagasani, yaje hano. Urukundo utarwitondeye ukoresha abana amahano, njya mbabona. Niyo mpamvu usanga Puratini yarakubwiye ati rwagusaza, rwagukoresha amabara. Hey! Amaze kubona urukundo ngo rwabasaza abantu, rwabakoresha amabara, aravuga ati biriya bintu wabireka, ubundi umuntu akajya ababwira bagafata amano gusa. Aratwika katurore, ubundi bagafata amano bakibyinira gusa. Katurore, bimeze bite? Yeah. Umusore yishe nyir'urugo. इश्क की ऐसी Do, yaje kwicuza. Buriya ntuzakora ikintu cyatuma wicuza, cyangwa buri munsi ujye wicara ukibuka ubabari. आवाज Yahise aza muri ya lodge yari yarayemo. बन Iyo yagiye kwica umuntu, ari kujya guhinduriramo imyenda kugira asibanganye ibimenyetso, yite yikomereza. Bimeze bite? Yeah. Dore ngaraza muri za nshuti ze, mu nshuti ze bose ni abapolisi. Yo, bimeze bite papa, bimeze bite? Ugasanga umuntu muri gusangira yabona abantu bimenenyeho ketchup, akabona ni amaraso avuye kumena amaraso, bikamutera ubwoba. Amaraso ni ikintu kibi. Asigaye abona ketchup akagira ngo ni amaraso yayandi avuye kumena y'abantu, isesemi ikamwica. Nawe undebere, ibi byose abikoze ngo kubera iki? Ngo yakunze umugore. Wagira ngo wari warashakanye n'uwo mugore we, ntibari barakoze ubukwe, ntibakundanye. Nyagasani! ये है मुमकिन सब। Uko umukobwa amubwiye ati: "Ubundi kiriya kigabo cyanjye ngewe njya nifuza ko cyanapfa." Ubusore bwinshi bw'ubupfu buza abakobwa, niko bajya bababwira. कहाँ किसी के Ngo reka kiriya kigabo sinagikunda. Ukumva rero ni wewe uri hit. एक होना। Ngo iyo ageze mu rugo साध atanga keya. है। Umusore yatangiye kubona abantu bari gusenga. Buriya hari igihe umuntu afite ibyaha byinshi atangira kwikoresha udukorwa twiza ngo arebe ko Imana yamubabarira. Ari kubona abasenga, agatangira kwikoresha udukorwa twiza byibura ngo arebe ko yasibanganya ibyaha bye. Ariko bantu banjye, iyi filime mba nayizanye kugira ngo mwige isomo. Umugore ufite umugabo, umugabo ufite umugore, noneho bigeze ku ninja, zo zikunda gusenya ingo z'abandi. Narababwiye ngo nimba uri umukobwa ukamenya ko uryamana n'umugabo wubatse, nawe jya wibona nk'urupfu, kuko abo bantu baba bararahiye kuzatandukanywa n'urupfu. Ubwo nawe uri kubatandukanya, uru urupfu mwabahaye agahenge. Yeah. Bimeze bite? हाँ, बोलो। Mister Kabir Lal? जी। जी, मैं करीम वर्मा। Bareba kuvangira, ariko hari ikibazo cyihutirwaga twashaka kubwira mbwira. I am sorry to disturb you, लेकिन एक Ah, ni njye uhagarariye Rohit Khanna nyakwigendera, ni njye muvugizi we cyangwa se umwavoka we. Represent करता हूँ, उनका वकील हूँ। हाँ, बोलिए। Ati hari ikibazo twari tugize twashaka guhura nawe. Kubera iki njyewe? इस सिलसिले में आप Ibaze ariko. जरूरी है। मुझसे क्यों? Izina ryawe nawe ryaje kuvugwamo. Ese ejo twahura? Ibaze ariko, avoka wa mugabo wapfuye aramuhamagaye. कल में Ejo saa 4 tuzahure muri Vishak Patal, tuzahurire. 10 बजे mister Vishal Pathak. Ejo ngo niho bazahurira. That suit you? O Vishal, yeah. Sawa, nzaba mpari. Okay. Avoka wa nyakwigendera aramuhamagaye. Ese ibi ni amahoro katurori? Baramuhamagaye. Umusore yumva isi mwikaragiyeho, isi mwikaragira, yimufungiraho amafiri kuri telefone. Ahita ahamagara hano, ahita ahamagara hano, itaba, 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 itaba katurori. Nawe yahise ahamagara, ntabwo bari kumwitaba. Yarahamagaye ntibamwitaba. Barakwereka bukeye abamuhamagaye yagombaga kujyayo. Injira umusore kugera ku bamuhamagaye. फिर आओ, अंदर आओ। Yahura n'abantu bose. Uyu ni Karimu. आओ, बैठो। Uyu ni Priyanka Kapoor. ये mister Karim Verma वाला। Akaba ari mushiki wa nyakwigendera. ये है Uyu nawe ni madamu स्वर्गीय रोहित खन्ना की बहन। Rohit Khanna, bamwitaga Sonia. Bigira nk'aho bataziranye. Bite, bite? कुछ पिएगा तू? Don't bother. Well sir, thank you for coming, mister Kabir. Twaguhamagaye hano kugira ngo duhindure. की Buriya umuntu agiye gupfa asiga will ye, nimba nyine imitungo izasigaranwa nande. है और उसमें executionist में आपके नाम का जिक्र। Rero imitungo, ibintu birashaka ko tubihindura hano. Uriya mugabo we yagombaga gusigira imitungo ye, bihinduke hano. तो? हाँ, तो अगर इनका Ariko ndatunguye, hashize ukwezi kumwe uriya mugabo apfuye. है अपने Nako mbere ukwezi kumwe ko uriya mugabo apfa, Pehele- ni gute yahise ahindura aho yagombaga gusigira amafaranga ye? कानूनी काम मुंबई में हमारी firm Yarangiza ntanabimbwire ndavoka we. इस वक्त Uyu ni mushiki w'umugabo wapfuye, ari hano ari kunywa amayoga n'abandi batubwiye ngo wakoronijwe n'inzoga. में कुछ काला Aka ni akagambane, baragambaniye umugabo, nako musaza wanjye baramugambaniye kubera imitungo ye. Please. Uyu ni musaza, ngo bamwita umusinzi, ariko ibyo ari kuvuga ni ukuri. खामोश रहिए और मुझे अपना काम करने दीजिए, please. Umva, Rohit Khanna imitungo ye ya mbere yifuza ko wayigabana aramutse apfuye n'umugore we. Khanna ने अपनी जायदाद को दो हिस्सों में बांट Kimwe cya kabiri kigatwarwa n'umugore we Sonia, ikindi kigatwarwa na mushiki we Priyanka. दे दिया था। Ndetse akakigabana n'umwishywa Yanushka. छोटी बहन None ubu ni iki cyabaye? भांजी। None ngo imitungo yose ngo igomba gutwarwa na Sonia. Ibyo ntabwo bishoboka, imitungo yose ntabwo yatwarwa n'uriya mugore we. Umugore, uyu mugore yahinduye ibintu. Imitungo yagombaga kuyigabana na mushiki w'umugabo wapfuye, none umugore Sonia nawe iyo mitungo arashaka kuyitwara ahubwo wenyine. Kabir Lal. Kabilare. इस वसीयत की असलियत के बारे में Ati hatangiye kuvuka ibibazo bishyashya, twibaza gute uriya mugabo mbere y'uko apfa yasize ahinduye ibyo yari yaratangaje mbere. मान लो कि मिस्टर रोहित खन्ना का Ese ubundi Kana byamugendekeye gute n'ikirego cye? और ऐसी हालत में क्या होगा? Iyo rero ibya mbere bidaharwa, ni ukuvuga ngo imitungo yose iraza gutwarwa n'umugore wari wenyine. Umugore arashaka n'imitungo, nta mpamvu yo kuba yishe umugabo we ngo agende nta n'imitungo afite. इतना आसान नहीं है। Rero imitungo tugiye kuyibagabanya dukurikije mbere uko byari umugabo yabishakaga, turayikugabanya na mushiki we. रात को आप दोनों आपस में आधा आधा बांट लें और इस मामले को यहीं इसी वक्त खत्म कर दें, वरना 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 मैं तेरा खून पी जाऊंगी। Iyi niyo mpamvu mwamagaye hano Karemu. यही सुनने के लिए आपने Ariko basi muzi ihungabana mfite mu mutwe. जानते हैं मैं किस Utangiye kuzana ibibazo byo kutugabanya imitungo, aribwo umugabo wanjye agipfa yigira umwana mwiza. I'm going. Ngenda nigenda. Ubundi ibyo ni ibiki muri kutubwira? Iyo mitungo muyitugabanije mute? मेरा भाई भी Biriya byose ari gukabya. Mwana se njye wapfuye ntabwo ari musaza wanjye, ari kubabeshya. Nyagasani, uyu arabumva, aracecetse, aracecetse, aracecetse. Bimeze bite? Yahise aza mu rugo iwabo n'amayoga. Umugore wamubwiye ngo bice umugabo we, bigabanire, bijyanire bajye kubana, atangiye kuzanamo n'ibibazo byo kugabana imitungo kandi bishobora gutuma bafatwa. Uyu iby'imitungo ye ntabwo yari abyitayeho, icyo yari yitayeho n'uriya mukobwa ko bajya kubana. None umugore arishakira ibintu by'imitungo. Barakwereka. Sonia ने मुझसे बात Umusore yagize atya yigira mu kabari जाए kunywamo akantu muri iryo joro. लेगी, मगर मुझे क्या पता था कि जिंदगी मेरे खिलाफ कोई और Yaje mu kabari, ni Kabiri Salama, baramuzi, baramuzi, baranamukopa. Nta nubwo yirirwa avuga icyanywa do, bahita bamusukira. Kaya. We munyogere. Kumbe dore ageze mu kabari ngo arahura na Puriyanka, mushiki wa mugabo wapfuye Rohiti, mushiki wa nyakwigendera. Yes ma'am. Zanu. Yes ma'am. मैंने एक large drink order किया। Banagutumye ikiyoga kinini ukanzanira gato, urakeka ndi impumyi? This is small. Kano kayoga gato muba mwazanye, zana igicupa kirekire kirekire. Uyu aramureba, ni mushiki wa mugabo aherutse kwica. Okay. You call the manager and you call him now. Zana inzoga none. Manager nimba adashaka umuma inzoga, umubwira azi hano. Hari igihe uba wasinze cyane bakakwima inzoga. Umugore kureba abona wa mugabo yabonye kare ngo ni avoka wa Sonia, yaramubonye. Ndagira ngo wumve amagambo hano avayo. मरने के बाद पैसा ऊपर ले जाओगे क्या? Atese amafaranga niyo uzayatwara? वो डायन है। Uriya mukobwa ni umurozikazi, uriya witwa kuri kurwanirira. सी चुड़ैल की जिसकी Ntago nasaze. कर रहे हो। Ndabizi hari ikintu kibi kigiye kuba. क्यों? सिर्फ मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ बहुत ही बुरा होने Musaza wanjye ntabwo yapfuye urupfu rutunguranye, yishwe. उसे मारा। Yishwe n'uriya murozikazi babana Sonia. देखिए, Mada, urabizi, मुझे आराम से पीने दीजिए। Reka ninywere inzoga yanjye mu mahoro. भगवान। Umva nkubwire. सुन लो। Uriya mukobwa, uburyo nabonye karareba mu maso ye, उसकी आंखों में मैंने देखी। Buriya buryo indoro yarebye n'imyaka 5 ishize nigeze kumubona areba iyo ndoro ubwo muramukazi wanjye wundi yapfaga, narabibonye. जब मेरी भाभी मरी थी, Ubwo nabyukaga nkajya mu cyumba cya muramukazi wanjye, क्या हुआ था? Nasanze muramukazi wanjye afite umuriro, ameze nabi. Baby. Bivuze ngo uriya mugabo wapfuye hari undi mugore yari afite mbere utari Sonia. Sonia ni umugore yishumbushije. थी और वहां Byari ijoro rikonje, amadirishya yose afunguye. Ari kutubwira umugore wa mbere w'uriya mugabo wapfuye. Uwo mugore yari yiyoroshe, हुई थी, dushaka umuntu wamuvura, ariko umuforomokazi we yari yabuze. हुए थे और उसकी nurse Ubwo nagiye mfata ikiringiti nyizengurutsa muramukazi wanjye. Aratubwira umugore wa mbere w'uriya mugabo wapfuye. भाभी को Ako kanya nibwo umuforomokazi yinjiye, arangije ntiyagira ikintu na kimwe atubwira. Umuforomokazi yarahagaze gusa areba mu maso ya muramukazi wanjye wari ugiye gupfa. Uwo muforomokazi yarebye n'ubundi yandura nabonye areba kare. वही लहक थी। Ese uwo muforomokazi waba uzi uwo ari we? Uramuzi? Nurse कौन थी? Sonia. Sonia. Sonia niwe wari umuforomokazi w'umugore wa mbere w'uriya mugabo wabonye apfa. तुम उसे नहीं Hey! Wa musore we, nawe azakwica uriya mugore muri gukorana. मुझे पता नहीं आपकी problem. Sasa uyu mugore uri kugerageza kuvuga ko Sonia ari nawe wishe umugore wa mbere w'uriya mugabo w'umukire, akaba akahita ashyingiranwa n'uriya mugabo w'umukire. None ari kumubwira ati nawe azakwica nimba muri gukorana. मुझे जाना है। We, ibyo mbwira ntabyo nzi. Let go of my hand. Ndekura. Let go. Caho. Nawe yaguteza agatego uriya mugore Sonia. इसीलिए Uriya mukobwa niko akora, uyu niwo mwuga we. Ntabwo ndibuze gukomeza ngo nceceke. Nibiba ngombwa ndajya no kuri polisi cyamamagare n'inama y'abanyamakuru, mbwire abantu bose, mbwire na polisi ko umuvandimwe wanjye yishwe. Sonia niwe wishe musaza wanjye, ndabizi. Uyu mugore bamwita umusinzi, ariko ababibona Sonia ngo niko kazi ke, yari akurikiye imitungo. Hano baje gukina hano biyari ni abasinzi. Hello. Telefone. Arakwereka aragenda rimwe agakina biyari, ubundi akajya ahandi. Tuvuye kuri bariya bakina biyari, uyu yaje hano kubitana na Kabiri. Basigaye bahurira mu iduka ryo kwa Polo, baje kujijisha nk'abaje kugura imyenda. क्या बात है? Ni iki? मुझे ला क्लब में बुलाया था। क्यों? क्योंकि उन लोगों ने भरोसा कर लिया है प्रियंका की बात पर। उन लोगों ने मान लिया है कि Rohit Bambwiye ngo ikirego cya Rohiti batangiye kugikurikirana, ikirego cyahagurukijwe ndetse na mushiki we, ndetse ari kuvuga ko yishwe. के बाद उसे वहां लाया गया था। Wafashe kimwe cya kabiri cy'imitungo ukajya mushiki w'uriya mugabo twishe, aho kugira ngo aduteze ibibazo, nyagasani. Sonia, मैंने तुम्हें ये कहने के लिए बुलाया है कि please Ndakwinginze. बहन को आधी जायदाद दे दो, वरना वो और उसका वकील हमें दोनों मुसीबत में डाल Aho kugira ngo abavoka b'uriya mugore bazadushyire mu bibazo badukurikirane, fata kimwe cya kabiri cy'imitungo ugiye mushiki w'umugabo twishe, twibonere amahoro. कैसे मर्द हो तुम? Ese uri mugabo nyabaki, umugabo nyabaki utinya umugore nk'uriya? खिलाफ कोई सबूत नहीं है। तुम्हें मेरी बात Umugore dore ngo arabyanga iki se? ने मुझसे छुपाया क्यों कि Kuki utari warambwiye ko waza uri umuforomokazi wa madamu Priyanka? Oh. Hey! तो तुम प्रियंका से मिले? Eh, kumbe na Priyanka mwanahuye, yakubwiye ko nahoze ndi umuforomokazi w'uriya mugabo. मुझसे कहाँ और कैसे मिले थे? Ni ukuvuga ngo nabaye nkigenda uhita utangira kujya kuganira n'uriya mugore. Hey, mumvuga umugore ariko. मेरे हटते ही तुमने उस पे डोरे डालने शुरू कर दिए। Dore umugore yahindutse, imitungo ntashaka gutangaho n'atanu. Tell me, Kabir. Iriya mitungo ni iyanjye. Did you sleep with her? Mwaryamanye sabwo n'uriya mugore Priyanka? Mwaryamanye kugira ngo abwire ibyo byose? मारी हो Sonia. Sonia. मेरी बात को समझने की कोशिश। Ndi kukurebera ibintu byadufasha. Uriya mushiki we muha kimwe cya kabiri cy'imitungo, nawe usigarana ikindi. आधी जायदाद उसके मुंह पर मार देना और ये किस्सा खत्म कर देना अभी। कभी नहीं। Umva, ntabwo ndi bubikore. कभी नहीं। Ikiruta napfa aho kugira ngo ngire n'umuntu umpa n'igiceri cy'atanu kuri iriya mitungo yasizwe n'umugabo. Mama we, uyu mukobwa bigana bisa nkaho nta rukundo afitiye uyu musore, nimba avuga ati ikiruta nanapfa aho kugira ngo ngire n'umuntu n'umwe ama kuri iriya mitungo. Mbega ninja we! Umusore yararebye arikanga. Bamubwiye ati uriya mukobwa yaragukoresheje, nawe yakwica. Nyagasani, utangiye kwikambwira ati nawe baguteze agatego. Yarikanze, yarikanze. Umukobwa yari azi ko bagiye kwica umugabo bagahita bahunga bakajya kwibanira. Aramubwira ati njyewe iriya mitungo ariko aho kugira ngo nyibure nanapfa. Dore bagenzi be, buriya abantu bafite ibyishimo n'amahoro nta cyaha bakora, baba bibereyeho neza baseka. Katorore. नहीं से फोन है। Hano hari telefone ihamagaye. अब बुला ले अपने Katorore. नंद को। Baramuhamagaye, Sidati na mugenzi we. थोड़ी ठंडी। Swami, ndamutsinze, ubundi ufite umugabo utwika. हाँ चलो स्वामी हाँ। Uyu yari wamuhamagaye ngo ni manager wa ya lodge, ya lodge wa musore yarayemo wa munsi ajya kwica umuntu, ari lodge yarayemo. Baramuhamagaye. Uyu bahamagaye ni umupolisi. Information correct है। Urakoze kuri ayo makuru mayi, ni aya nyayo ubundi. अरे यार, तुम जाओ, अपना काम करो ना please. Mada, nawe jya mu bikureba, jya mu kazi kawe, ntukumvirize abagabo. Polisi. Okay. Uyu hari amakuru bamuhaye. Katurori. ठीक है। Bigenze gute Sidati? Bigenze gute? Sadati menya hari amakuru avumbuye mabi. Ahamagawe n'abantu bo kuri ya rojo, wa musore w'inshuti ye yarayemo Kabiri. Ni inshuti yamufata nka murumuna we, niwe umugira inama. Barakwereka Kabiri igitondo ari muri siporo, hari uwaje kumureba. हाय विशाल, तू यहाँ क्या कर रहा Urakora icyano? Nari ngutegereje. Abyukira muri siporo kugira nyine abone uko akora ka kazi kamutunze. Amuha itabi, nywa itabi utazabimwe. है? कमाल है यार, एक तरफ सेहत बन रही है, दूसरी तरफ Ukora siporo ngo ubuzima bwawe bumere neza, ugahita wongera ukabwangiza unywa itabi. तुझे पता है कभी जितना मैं इस रोहित खन्ना के खून के बारे में सोचता हूँ ना, उतना ही मुझे लगता है अच्छा वो मर गया साला। Njye rero reka nkubwize ukuri, ntabwo nitaye nimba ari we wishe uriya mugabo Rohit cyangwa ari nde uzasigana amafaranga. मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसका खून Ariko Sidati sikameze. इसके पास जाते हैं। Ubuzima bwa Sidati bugendera ku mategeko Lekin अपना- ndetse no ku mahame ye. Nyagasani. उसकी तो पूरी जिंदगी कानून, आदर्शों, सबूतों, इन चीजों पर टिकी हुई है। Sadati ntago ajya amesa ishati ye Para- mpaka abanje kumenya ngo ikizinga kiri kuri iyi shati cyagiyeho gute. Ibaza ariko, bivuze ngo ibintu bye byose biba binyuze mu murongo. Sidati mbega bari kubwira uyu ati Sidati naguhagurukira araza kumenya ibyaha byose. Sadati aragukunda cyane. क्योंकि वो तेरा दोस्त है कबीर, तुझे बहुत चाहता है यार। Ese uri mu bice uri gupanga ibiki wa musore? Batangiye kumukeka. फर्ज के बीच में बटा में Ntabwo rero atubwiye ko itariki 17 z'ukwa gatanu waraye muri Chennai hoteli. तूने जो सिद्धार्थ को कहा था कि तू 17 मई को Ariko hari umusore watubwiye ngo iryo joro ryose ntabwo wari maze muri iyo roji, wari wasohotse. बताया कि तू पूरी रात कमरे में नहीं था। अरे Kuko nakubwiye njye ntacyo bimbwiye. के होटल रीजेंसी में कमरा नंबर 203 में था। प्लीज यार कबीर, मैं तुझे कह चुका हूँ मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। Turori. लेकिन ऑपरेटर ने ये बताया पुलिस को कि उस रात तेरी 4 phone calls आई जो तूने नहीं ली। Ngo bahamagaye no mu cyumba inshuro enye ntiwitaba telefone. अगर फोन नहीं उठाया, Nimba barahamagaye mu cyumba ntabwo bisobanuye ko narindi muri icyo cyumba, sibyo? 6 drinks के बाद बात और भी है यार कबीर। वो तेरा टपोरी क्लाइंट है ना Frankie, Hari n'umuntu wabonye कर चुका है। umurambo babonye wa Rohit Kana nta rinete yari yambaye. Urumva ntabwo yari kuva mu rugo iwe atambaye rinete. Nabyo biri mu bintu biri kuvuga ko rwose uriya musore ashobora kuba yarishwe Rohit, तू देना चाहता है kuko ntabwo yari kuva mu rugo atambaye rinete, ntiyarebaga atazambaye, Mbese- kandi basanze umurambo we atambaye rinete ari mu modoka yapfuye. अच्छा। Ndabyumva. से बात करने के लिए मुझे अपने वकील को साथ रखना होगा। कबीर, Ahita acoka Bill. तुझे यारों की बात समझ में नहीं आती क्या है? Kuki utumva iby'inshuti zawe ziri kukubwira? तेरा वकील तेरे सामने खड़ा है। Ninjye avoka wawe, buno wakuburanira nkuri imbere. Uyu musore nawe ni umwavoka, Sidati ni umupolisi, turi inshuti yawe twanagufasha. Umusore yarikanze, Kabiri yarikanze, ibimenyetso bitangiye kugaragara. Wibuke yari wamubwiye uti Kabir, ya katurori katurori. Dore uwo bafatanije kwica we yifitiye amahoro, nta kibazo afite. Umupolisi araje aramubwira, ndetse na wa mwavoka bita Ruzindana wo muri G Unit yari i Musanze, क्या बात nawe aramubwiye ati bino bintu biragukoraho. Immediately. घर से निकल पड़ो। Tuve muri uyu mujyi. के पीछे मेरा इंतजार। Tuve muri uyu mujyi se tujye? Okay Sonia. शहर छोड़ के जाना है? Najya yahise mva muri uyu mujyi, nta kibazo mfite, ntakiri bumbeho. कुछ नहीं हो। Kuki utari kunyumva ariko wa mugore we? Sonia वक्त। Gira icyo umbwira. We are in trouble. Ntabwo nakubwirira byose kuri phone. What trouble Kabir, कुछ तो बोलो। Wambwiye. Sonia सारी बातें Kuri telefone sinakubwira, va muri iyo nzu yawe ugende. फौरन घर से निकलो प्लीज, मैं तुम्हारा इंतजार। Ndakwinginze. Okay. Okay. Okay Kabir, मैं पहुंचती हूँ वहाँ। Okay, reka nze. Speed है। Ndaje. Kabir, Kabiri, I love you. ndagukunda Kabiri. Bamubwira ngo baramukunda akaba nk'ikigoryi, noneho nakwica n'abandi nka batanu. Dore urukundo ngo ruramugira imbwa. Kabiri ndagukunda, iyi ninje ikubwira iryo jambo byaba na ngombwa ikanarira, ibyo bintu bitayifasheho. Katorori. Yeah. Yaje guhura n'umukobwa, basigaye bahurira ahantu hishe kugira ngo yabonye imodoka iza. Vayo hano. Yaje guhura na Sonia, bagambane bapangwe, polisi barabona yabahagurukiye. Vayo ariko tuganire. Sonia yanga kuva mu modoka. Sonia we yatse imodoka. Sonia yatse imodoka aza yiruka. Katuranaje guhura n'umusore sinzi. Umusore arareba imodoka iramwambara. Nyagasani, ndagira ukurikira filime. Uyu musore bamubwiye ese uyu ni Sonia koko? Umusore ava mu nzira. Ibi ni ibiki banyarwanda? Ibi ni ibiki? Imodoka ivayo zimurangize sinzi. Katurori nimba ari Sonia we yarabwiye ngo bahure. Umusore ariruka, we bari bagiye guhura, afata icyuma hano mu kirahuri, imodoka iparika ityo. Nyagasani, ibi ni ibiki banyarwanda? Aza kureba uwari utwaye imodoka. Kureba umugabo wari utwaye imodoka, yatangiye kwibuka umusore yabonye ari kuva kwa Sonia. Sonia akabwira turiya yakagombye kuba ari manager w'umugabo wanjye, ariko umugabo wanjye yamushyizeho kugira ngo ajye aneka amenye ibyo ndimo, kubera ndi umwana muto w'icyuki. Sonia niwe wenyine nabwiye ngo duhurire mu Gatsata. Uyu we yabimenye ate? Hariya kandi uhita ubihuza n'amagambo babwiye umusore aturiya mukobwa nawe azakwica. Umukobwa yari yanabona umusore araje. Nimba uriya mugabo ari nde wamwohereje ngo aze kwica Kabiri, nimba ari we wizanye. Akibona umusore aje akura yimbunda. Wa mukobwa si umuntu, wa mukobwa si umuntu. Nyagasani afata imbunda arabanza arayisegura. Abonye haruje ahita amutega ikimero. Dore akanyobwa ni za sayizi. Aramukarangira bite sweet hati my love. Igisore nacyo bakibwira ngo ndagukunda kikaba nk'ikigoryi. Abasore banjye nirirwa mbagira inama ariko ntimunyumva. Ese uratunguwe no kumbona? Nabashije kurokoka nacitse. Nubwo utashaka ko ndokoka. Rohit Khanna mugabo we ntiyarokotse, ariko njye narokotse. Rohit का खून मैंने नहीं किया था कभी. Ariko Rohit Khanna niweho wamwishe. Niweho wamwishe, wabyibagiwe? इन्हीं दो हाथों से. Ntabwo rero njye wamwishe, niwe wishe umugabo wanjye. Yego, umugabo wanjye naramwishe, ariko niwe watumye mwica. Niwe upanga buno bwicanyi bwose mu mutwe wawe. खून तुम पहले करती हो. Nyagasani, अपने दिमाग में फिर मुझ जैसों को इस्तेमाल करती हो. Wakomeje kunkoresha. Ni nawe wahamagaye abapolisi urabaneza. Ni nawe waboherereje rinete z'umugabo wawe kugira ngo ubaneze. Phone तुमने किया था. Nabaye umusazi ndetse nabaye impumyi bitewe n'urukundo ngukunda. पागल हो गया था. Nyagasani, kubera kugukunda dore inyiturano umpaye. प्यार में नहीं. Oya wibeshya, ntabwo wigeze unkunda Kabiri, ahubwo wari umfitiye irari. Umubiri wanjye niwo wifuzaga. Byose byari inzara y'irari wari umfitiye, nta rukundo wigeze ungirira. Rero nanjye nagombaga kugufatirana kuko wari umfitiye irari, wumva ushaka ko umubiri wanjye nanjye nkagukoresha. Ibaza umukobwa uri hano. तुमने सिर्फ दौलत के लिए nanjye warankoresheje noneho kugira ngo ugere ku butunzi bwawe. सच बता. Ese basi इतने सारे हो ibiriya minsi yose twamaranye turi kumwe, waba warigeze unkundaho byibura gato? एक पल के लिए भी तुमने मुझे प्यार Byibura waba warigeze ungirira urukundo na gato muri iriya minsi twari turi kumwe? Oya oya, सच तो ये habe na gato. तुमसे कभी प्यार. Sha ntago ariko meze pe. Kabir, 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 मैंने कभी nta muntu n'umwe nigeze nkunda mu buzima bwanjye, मैंने सिर्फ ariko narikunze, njye ndikunda gusa. Nyagasani, सभी लोग अपने आप से n'abagabo rega murikunda, nta muntu mukunda, लेकिन मैं ariko njye naragukunze, मैं शायद अभी भी तुमसे प्यार naragukunze pe, छुपाया naragukunze n'ubu ndagukunda. उनका प्यासा हो रहा था. N'ubu ngubu nshano nzi ko wapanze kunyica, ndi kwibaza nese njye nagukorera iki kibi, ariko byibura ikintu ndi bukore ni kimwe, ndajya kuri polisi mbabwire ko ari njye wishe Rohit Khanna, nemera icyaha. कबूल कर लूंगा कि गुनाह मैंने किया है। Ngiye kuri polisi, ariko umenye ko nawe utari inzirakarengane, nawe baradufungana tu. Oya Kabiri, ntabwo ujya kuneza polisi. Oya, ntawe ujya kuneza polisi. Oya, oya Sonia, मेरा जाना वहां जरूरी। Ngomba kujya kuri polisi nkababwira ukuri ko njye nawe twishe umugabo, byibura byose tubibure. और तुम्हारी भी। Kuko n'ubundi ntiwigeze unkunda. Umusore yabikoreshwaga n'urukundo, atarajya kure baramurasa. Nyagasani, bari barabimubwiye turiya mukobwa ntari kukubeshya, ariko amatwi arimo urukundo ntiyumva. Umuntu barabwira turiya mukobwa mukundana ko ari ininja, ngo urabeshya. Uriya muntu ko ari ikiryabarezi, uriya agufasha, turabeshya. None se ko abyutse kwa runaka? Wapi, buriya ni umubesto we, yari yabimbwiye. Amatwi arimo urukundo ntiyumva. Dore ngo baramurasa. मार डालना चाहती हो ना? Urandashe. Ngaho basi, basi nyica, basi nyica. इस दिल में और इस दिल को छेद डालो। Umutima wanjye bari urasa, सिर्फ तुम्हारा kuko n'ubundi umutima wanjye utera kubera weho. Ndasa ku mutima, umutima wanjye n'ubundi utera kubera wowe. Basi nyica. Ndasa. Umukobwa yararibye arumirwa, arasha umuntu umukunda cyane. Jewe niteguye kuba napfa. Se Kabiri, urankunda bigeza? Kabiri, umukobwa nibwo akibona ko uyu musore amukunda cyane. Kabiri, nanjye mise ngukunda. Kabiri, ndagukunda. सचमुच तुम मुझसे बहुत प्यार कर, Ese wakwemera basi kuva hano tukajyana? इसलिए दूसरी गोली नहीं चला सकी। Ninkubwira ngo tuve hano tujyane, none uremera tujyane? Yego. जिस्म प्यार करना जानता ही नहीं सुन। None si ibyo nyikwiyumvamo koko ni urukundo koko urankunda, जानता है तो सिर्फ हवस, cyangwa n'irari ry'umubiri n'ubundi nk'uko wabimbwiraga? जिस्म की भूख। Umubiri wawe usa nkaho utagira urukundo, क्या मतलब है इस ufite umururumba w'ibintu gusa, जिसमें प्यार ही ना हो। N'ubundi tujyanye nkagukunda wowe utankunda, nta tandukaniro byatanga. Ni umusore, umukobwa aramurashe. Kabiri, njye ndagukunda ni ukuri, reka tujyane. Kuko abonye ko Kabiri amukunda cyane. Ndagukunda, ndagukunda, nanjye ndagukunda, nanjye ndagukunda. Aturore ya isasu, isasu ngo bari bagiye kujyana. Biramubwiye ati uyu mubiri wawe koko menya nta rukundo uzuza ibyirari gusa, ariko ndagukunda. Kabiri yagize atya arategura, aramushuka. Ininja nk'iyi nta cyiza cyayo. Sheri, Imana igutembereze, sibyo? Nyagasana agutembereze. Ibaze ninja yari itangiye kumbwira ngo ndanagukunda, rata tujyane. Nimba iyi filime nta somo ukuyemo, wapi ngo nge sheri wanjye atandukanye n'uyu. Uzampamagare gusa umbwira ngo Rocky yari yarambwiye. मैंने तुझसे कहा था ना। Yahise ahamagara Sidati ati ubu ndaje. Yahamagaye Sidati, मैं आ रहा हूँ तेरे पास। Yahamagaye Sidati aramubwira ati burenda gucya, ubu mfite icyifuzo kimwe gusa. सुबह होने वाली। Icyo cyifuzo ninza kugikora, सिर्फ एक आखिरी काम बच गया है, उसको पूरा कर लो। Ndabwira Sidati, amufataga nka mukuru we, ati ubwo bugiye gucya, ati ubwo bugiye gucya ngiye gukora icyifuzo cyanjye kimwe. Ibuka uyu musore iyo bugiye gucya buri gihe ngo aragenda agasuhuza izuba. Ni hano rero twatangiriye, aje gusuhuza izuba ndetse ninja yamurashe. Ari kwicuza avuga ati cyagiye inshuti zanjye twasindanaga mu kabari zikambwira ngo dutahe nkanga, ati iyo mbimenye ngataha ibi byose niba byarabaye. Mbega nka kuriya mubwira inshuti Joseph ati waretse tugataha, cyangwa dadi Kabir, dadi na nshuti tukabwira ati mutati, bakanga. Ngo hano hari udukobwa twahakunze, hari igihe namwe bizababera nk'uyu mugabo. मैंने ये खून नहीं, Ibyo wambwiye ntabwo nabikoze, njye narakomeje ngaburira ya mbwa mbiri muri njye. मैंने हमेशा बुरे कुत्ते को खाना खिलाया है। Byibura ubu ngubu ndifuza kuba nagaburira utuntu duke imbwa nziza iri muri njye. ले अच्छे कुत्ते को। Niyo mpamvu nkubwiye ngo mfata unjyane byibura ujye kumfunga. Nyagasani. विशाल। Cyangwa unjyane kwa muganga, Vishal. ले चलते हैं यार। Tumujyane kwa muganga. जहां भी लेके जा। Reka basi mbanze nsuhuza izuba, nicyo cyifuzo cyanjye cya nyuma. Uyu musore buri munsi yaranywaga, akabanza akajya gusuhuza izuba, yamara kurisuhuza abonye rirashe, ubundi akajya kuryama, akaribwira ati: "Jibu uri mu kazi, nanjye reka mbe ngiye kuryama." Ntabwo yaryama atabonye izuba. Ikindi cyifuzo cye cya kabiri ni ugupfa byibura anyweye itabi. Itabi riratwika, ritangira ari imikino. Itabi ngenda bizi. Yarebye izuba riri kuza. Yeah. Abonye izuba riza. Ibi byose yabigiyemo azi ngo ari mu rukundo, ngo yakunze umuntu. Ese ukunda gute ubundi umugore w'abandi wubatse? Cyangwa muko wowe ubundi ukundana gute n'umugabo w'abandi wubatse? Yicaye hano umusore nuko byagenze ibye. Umusore nuko ibye byarangiye. Misenseka nanone agafilime nacu nuko kagenze. Yari Rocky nk'ibisanzwe, abamuzi ntibamugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho, ndetse ni wa musore ushimwa n'Imana n'abantu. Ciao ciao.